Ikinamico. Bakunzi ba Radio Rwanda namwe bakunzi b'ikinamico mwiriweho. Uyu munsi itore ndamutsa rya RBL ryabateguriye umukino witwa Wararwishigishiye wanditswe na Muhora Cye Viviane unonosorwa n'itorere ndamutsa. Burya mu buzima ibyo twifuza byose siko tubigeraho, kandi umunyabwenge yaravuze ngo ubuze icyo akunda kundi icyo abonye. Niba wari uri kugendana n'umuntu inzira zanyu zikabyara amahari, hari igihe biba byiza kukomeza ukagiyujya. Gusubira inyuma bikaba ari amahitamo mabi kabone n'ubwo umutima wawe waba ubiguhatira. Wakwibeshya ko urimo gukurikira umutima wawe cyangwa ko wari wibeshya amayira. Ariko burya nta kirusha umutima w'umuntu gushukana, kandi umutima muhanano ntiwuzura igituza. Dukurikira umukino. Ariko se kwize ko habura ukwezi kumwe ngo itariki muganga yampaye kubyarira higere, uzama amafaranga ryari ngo nshake imyenda y'umwana. Ariko ejo bundi sinazanye imyenda. Ibisarubeti bibiri n'akagoma kamwe nako kangana urwara wazanye se nibyo umwana azambara? Wazifashije ibyo wenda kwa muganga tukazashaka ibindi twitonda. Ariko ibi nibikira. Ubwo muganga azambaze ngo ibikoresho by'umwana biri he rero mbibure? Sinshaka kuzongera guseba nk'uko byambaye mu minsi ishize nagiye ku gipimo cya nyuma. Ndakwinginze kwizera ngo byagenze bite se? Byagenze. Batubashije ibigoma n'amarangi. Abandi bagira bacya barabyerekana. Nibundi nge ndabibura ndeba hejuru ndeba mu kirere. Ubundi umuforomokazi nawe arantuka koko. Kandi ibyo byose bitewe nawe. None se twese dufite ubushobozi bwo kugura ivarisi yuzuye? Niba naraguze ikigoma kimwe ko ari cyo mfitiye ubushobozi, urumva nabizi? Urabizi, ariko nawe kutwe wazanyije ubundi ntacyo twamara. Ni duke cyane pe. Cyakira amafaranga rero nzajye ku isoko nihahira ibyo nzakenera n'imbyaro. Okay, nta mafaranga mfite mada. Ubwo nzayashaka nyine n'inyabona uzajyayo. Uzayabona ryari ubwo? Ubwo kurabona ngifite imbaraga zo kwirirwa ntaza gahanga kuzuba ngo ndahahira umwana. Yansakira ubundi ubasha kugenda. Ariko si burandeye bukambonamo amafaranga? Ukeka se ko nge ntifuza ko umwana wanjye w'imfura yazambara agasusuruka? Akubundi wanjyanaga he niba waruzi ko udashoboye kuntunga? Nabonaga duhorana ibibazo nkagira ngo ni krize yatewe n'ubukwe, none burya n'ubukene bwakokamye. Ihangana, ariko bizakemuka. Uyu se ko natsinze ibizamini by'akazi ahantu nk'atatu. Ako mana we? Hari aho bamumagaye ejo nzajya gukora interview. Ibyo se biramfashe iki? None se urumva ntagiye kubona akazi nyine? Ibibazo byose dufite bisahita bikemuka cyangwa basi byoroshye? Njyewe rwose sinigeze mbaho mu butindi bungana gutya. Ubu se sinabuze uburyo ninywera icyayi? Yego ye. Niba utabasha kugura nido, ntiwapfa no kungurira agashyushyu byibura? Ariko ntugahore witetesha kwine. Ubuzima burahinduka, ugomba kubimenya ukanabyakira. Yego ye. Urumva, unyweye icyayi n'abajya hano ugashyiramo n'umucyayi cyayi wabike. Cyangwa ugateka igikoma? Reka ntabwo njyewe njyanywa mukaru. Igikoma cya kawunga nacyo burya sinakimira kitarimo amata. Ok, njyewe ujye ukintekera ntacyo. Ubushobozi niboneka nyine nawe nzajya nkugurira ayo mata ya za nido kabyawe. Hanyuma si ikibazo cy'umukozi nakubwiye icyo kigeze. Njyewe ndavunika rwose nabwo ibi nabivamo. Ariko se kwini wajya ubishyira mu gaciro? Ubu ndazana umukozi nta kazi mfite, njye muhemba iki? Niba udashoboye guhemba umukozi rero jya ukora ibyo yagakoze. Ugize ngo iki? Ndakeka wanyumvise ariko. Ujye wimesera ibi bikoboyi byawe, singiye kuzatonyoka intoki. Mukanya uraje unambwire ko nzajya nitekera rero. Ubikoze ubundi wabiki? Ariko sinanakurenganya amakosa n'aya mama mpozaga ku nkeke ngo nishake muvire mu rugo. Ubona wenda iyo nitonda ngategereza Bariteze wanjye ari kuzagaruka. Bariteze z'uwo ninde kandi? Ni umusore wankundaga nanjye nkamukunda, nuko amatage agira nabi yadutandukanije. None ziko mwatandukanye umuzanye mu biganiro byacu gute? Kuba twaratandukanye ariko ntibivuga ko namwibagiwe. Iyo mutegereza gato wenda ari kugaruka afite n'udufaranga. Yego ye. Cyangwa niyo atayagira nibura, twari kujya dusangira ubusa tukishima kuko mukunda. Bishatse kuvuga rero ko njyewe utankunda?
ngukunda miki se ko nagushatse byamabura kindi ngira ngo mpunga induru za mama. Barthez yarazi no kumakeya muri duki yabagafite. Yego ye. Aho wowe nokuntera imitomi ibozi dafite ikiherekeje. Wiriwe neza mwami kazi w'umutima wanje. Ese ubundi ubikega ko niniwe neza ntintari. Ahuko ndondobekanye amagambo rwose. Ariko se niko mba nakwemye ibyo kurya mbifite koko. Kuki kugushaka kunigira umuhugutare? Iyo witondoka banzu kwibaka se rukanzu kagana iki? Yewe. Ange ngira nkamba nkubonye ndagapantaro watiye ngira ngo uri umuntu. Nuko bitakunda ngo subize igihe inyuma ariko naribeshye rwose ndanabyicuza. Umva reka nkubwire kwine. Ni nge wicuza ahubwo kuba naragushatse nkubutse. Urumva? Nabonye nkurangiwe n'amasengera ngo uri umukobwa w'umutima. None nuko uri umweho. Umweho ni wowe. Eh? Umugore utinyuka kuvuga ko akumbuye abandi bagabo imbere y'umugabo we koko. Nakubwiye ntumweho ni wowe. Uranyumva? Wowe wihaye kubaka urugo udafite ubushobozi bwo kwita ku mugore wawe. Kombo vuga. Umwana ugiye kuza kuruhira muri iki kibanda ahori cyawe. Yego. Nange ngo cyawe ni cyanyiri byo ndo wowe ntiwanakigondera wa mutindiwe. Ayewe, urashaka n'ukuntu kase noneho. Urwagututse ruri yo ruri. Nakurikiye agasura keza ngira ngo no mu bwonko hameze neza sinkamenye ko nta nikibereye. Umva reka nkubwire mata. Reka twubahane ubukene singeso kandi suku bizahora nubwo mbwiye nabi ariko ndabyihangana kuko ngukunda kandi urabizi ibyiza biri imbere igishoro cya mbere n'ubuzima ntukirurebe hano ahubwo turyame nicyo bagutorera gusa naze nushaka ko umwana akura kirahina ariko ndinaniriwe kwize niba utaramukujije warasibye nge nta n'umugongo nifitiye rwose. Ndakumva. Ajuga abanye kwicara imbere ya televiziyo koko. Muri iki gitondo koko? Ariko ubugira ngo ngehe cyangwa nkuri iki? Ukuri ka siporo. Siporo sinakuguriye umugozi kuko utabusimbuka. Mba numva nifitiye ubunebwe. Aha. Ariko ukwiye kubwikura. Siporo ni ngombwa mu buzima. Tuse guhora wicaye uzi ko byazakuzana ibirwara byinshi koko. Ndaza kujya mbikora gake gake. Uko ne ko warumbwira buri gihe ariko kubishyira mu bikorwa byarakunaniye. Nzabikora yewe. Ariko kuvuga no gutabuka Didier. Iki se? Mushiki wawe wabayeho nabi pe. Abayeho nabi? Uherukiwe? Simperukayo. Ariko ndamuhamagara nkamenya amakuru ye. Umugabo we n'ubu ntakaza arabona. Kuba rwose no gupfundikanya. Ewe, nanjye ejo bundi yanyandikiye ubutumwa bugufi ambwira ko arwaye akaba yabuze uko yivuza. Gusa kuko nari mfite akazi kenshi. Namwohereje udufaranga ariko sinamuhamagaye. Urabona umuntu umwana wanjye arushya akiri muto kandi byose ni wowe wabikije. Umva kandi wose kwini ndamwanga. Simushiki wanjye ngwa mu ntege. Sinari nanze ko ashakana na kariya gasore kagatindi se ugahatiriza ngo ndeke kumwicira ubuko atazagumirwa. Nta basore bari bashize mu gihugu. Ariko nta yandi mahitamo yarahari mama. Ubuke ko kwini yaratwita inda yakwize. Ubora retse akabyara sinari kunandirwa kumuririra. Ariko byari kwanduza isura y'umuryango. Singukuna kwizera. Kumva kubwira ko atwitegeka kabimpisha ndi nyina. None se wuko abaga umushihura umutera hejuru urumva ari kukubwira. Ubu se tuzajya tumutunga tumumenyere buri kimwe cyose kandi yitwa ngo afite umugabo. Reka kwizira ntazahora ari umushomeri mama. Wibuke ko afite impamya bushobozi. Ariko ye. Kandi aho yakoze ibizamini byose hose yagiye atsinda. None ko yatsinze se yabonye akazi. Ubukene rero urumva ko ari ubw'igihe gito. Umwana wanjye saza abatara hasize ubuzima. Uzi ikintu umukanya namuhamagaye kanyita abantu intege nke. Ewe, bashobora kuba adaheruka no kurya. Reka mwohereze udufaranga duke ashaka icyo arabarya nk'iyi minsi ibiri wenda kuwa gatandatu ntazamusura. Komeza umutunge nyine niwe wemeye ko arongorwa na kariya tasoko. Kuvuga tuko umukwe wa mama. Umukwe kese ko araho babuze uriya ni mukwe. Yawe, njya nibaza umukwe wifuza gukwa ameza bikanyira. Nashakaga umugabo nyine washobora kwita ku mwana wanjye. Rekeriya nchakarafu itamubonera n'ubugari bwo kurya. Mama ndakwingize ntuzongere gutuka muramu wari nawe umukwe wawe. Ikintu ugireka gusuzugura abantu ngo nuko bakenye. Nta mukwe. Tujye wibuka ko yaguhaye ari nayo yabimye. Yewe, byane iryo vuga butumwa ryawe hirwe ndeke nirebere filime. Nubundi urukundangaza. Ubu se ndamenya yarigeze hehe none. Dorero kandi disi ukuntu yihebye. Mbega ubugome bamukoreye. Ya. Na filime. Ndabona urugo rwarakuguye neza. Nori nkanjye umeze nk'imbwa yuriye urugi. Oya, ntukavuge gutyo. Kuvugisha ukuri ariko ntibyica umutumirano.
ngaho nawe ureba ahantu mba koko reba uburyo hasa ntacyo habaye nyamara wavuga gute kundi se ni ukuri ntugakomeza ibintu reba uburyo wari wanyimye ku bijumba uzi n'ukuntu mbikunda ariko utandenganyije ibijumba n'izimano ryo guha umushyitsi ugeze iwawe bwa mbere koko bitwaye iki se uramenya ahubwo batazajya bakwita igisambo icyo ufite nicyo uzi Imana irabagusanze kandi nta n'igisanganywa nk'amagambo ngabansanga uretse ko ari wowe twakuranye se wagira ngo hari undi muntu nakundira kugera hano none se ubwo nta bashyitsi ujya ugira naba rwose n'ushatse kunsura mubwira ko ntari mu rugo ariko ubugira nabi ubusuzi abantu bishobore mbabarira di sinkene abaza kuncishamo ijisho ngo bagende bantaranga ngomba mu muhino nk'imbeba ariko kwini wagiye usigaho koko ubuse ntababayeho nabi kukurusha kandi biyakiriye ibyo abandi simbizi nge ndebe ibyanjye yawe ihangana ashaka iminsi mibi ntihoraho kwizera azagira ahabona akazi cyangwa nawe ukabona ubuzima bumere neza sinkubeshye nge ndumva kwihangana bitangiye kunanira uyu wirambirwa nshuti ibyiza biri imbere evugire wowe ntuzi ibyo mpora nabyo hano akuguza umugabo ugusaba kumuhindukirira utari none ko gusonza bitabuza amaraso gutembera se uzi yo kwizera nyasamyeho ngo tujye gusenga cyangwa gusura abantu nta nakenda ko kujyana yo yanguriye none se abayabikwimye bifite akabishaka nyine umugabo utampahira se ntanyambike ni mugabo nyabake niyakubise impyisi inkoni angurira ibitenge boshye ndi nyina wa nyina erega uburiye umubyizi mukwe ntako abatagize simbona yererwa agenda aho bashaka abakozi hose akora ibizami bimwe akabitsinda ibyo nabyo bimaze kundambira rwose uzi nduriye ya buri gitondo ngo umushakire imyenda agenda yambaye ukagira ngo abagiye kumpahira kwini wakwibutse ko wasezeranye na kwizera kubana mu bibi no mu byiza mu butunzi no mu bukene ubanza yagutumye umutera ingabo mu bitugu ariko muteye ingabo ni inshingano ze nk'umugabo no guhaha nanjye nkateka nkamugaburira kereka niyemera ko bimunaniye tugahinduranya inshingano noneho wowe se uzajya uhahira ye ko nta kazi ufite ugira ngo se akazi nakabura nabishyizemo imbaraga niyo ntabona kampemba ku kwezi se ubwiza bwanjye ntibwantunga nizere ko udakomeje ariko umva niyo njye nta bupfura ndi gupfa di ahubwo uzampuze n'umwe muri bya bisaza bikorana n'umugabo wawe nibanda bandirwe urashaka shuga dadi rero yantwara iki se ibyo sinabigushyigikiramo rwose nyurwa na duke twize ureke kwiyandarika evugire shaho ibyo ukenera byose urabibona n'ubundi utabuze icyo bwitumira ntiwakumva agahinda kanjye ukaba wumva umutari uguca inyuma umugabo wawe rero ukajya mu basaza bakubyaye imyaka n'imibare di bapfa kuba barekura inote gusa banza wicare hamwe wonse umwana kure sakindi zabibyara ikindi ariko ibyo bitekerezo byikuremo rwose ntaho byakugeza pe yego Marita wabuze niko ye wabagaye ngira ese ajyana uburyarya bwawe hirye uburyarya se bugenda bute ntango amahubwo yewe dore sinari ngwerutse ngo bagire ngo wishimiye kumbona rero twarabamenye di twarabamenye none se sinkwishimiye Mari ahubwo ko mbona wowe usa n'utanyishimiye byatewe n'iki unyishimira iki wa mugome we umugome yewe ngewe se nagomeye ndi ko mbona wandakariye se nakugize nte kariho umunzu rwose niba hari n'ikibazo ukimbwire dufatanye kugishakira umuntu umva mbese kwijijisha se burijijisha mu biki niko umwana wanjye yakugize ate byatumye umwicira ubuzima bene kariya kageni ngewe wowe nyine ngewe ariko kugeza ubu sindamenye ibyo uri muvuga wansobanuriye ko naheze mu rujijo niko wari warabuze undi musore muzima urangira umwana wanjye koko ese nibyo wavugaga nibyo nyine ubona murangiye se mwasanze arwaye ibibembe ewe iyo biba n'ibibembe twari kumuvuza yeah. uriya mutindi se utagira icyerekezo ubona azageza umwana wanjye kuki koko si uko abantu bazira ubusa ubusa urabona ukuntu wandoheye umwana mu nyenga y'ubukene koko ariko urandenganya wambwiye ko ushaka ko kwinakuvira mu rugo unsaba kumurangira nk'uko njya ndangira abandi ikosa ryanjye ni irihe uriya mutindi w'ingegera se iyo murangira murumuna wawe cyuye nasangana na kwini uretse ko tutari no kumushyingira mubyara we cyangwa twebwe wigeze wumva tuvuga ko tumurambiwe wabonye rero nk'ubwiye ngo ushakire umukwe wumva ko umwana wanjye namurambiwe uko nishakiraga buzukuru se ugira ngo kwini wanjye nigeze murambirwa none ko yahise abyara se ufite ikihe kibazo
abuzukura azaguha nabandi benshi humura ikibazo nuko nibwiraga ko kwina ni nk'umukobwa wawe umwifuriza ibyiza ariko narireshya niko bimeze pe rwose nta kibi mushakira ikibi kirenze ko wamwoheje gusanga iriya ncakarafu yo kamwe n'ubworose ni ikihe kuko umugabo w'ubwanwa nk'ubwaruhaya ariko utagira n'urwara rwo kwishima wakomana ukaturira amagambo mabi ku mukwe wawe wo gacwa n'amakwenya bati baracyafite igihe imbere baziyubaka bageraho bifuza icyampa bari abakobwa b'amasura mabi nabo bakazarwa nk'uwo wanduhirije umwana ngo iki wa masura mabi amabi nyine icyakora ntuzisazira mari urumva amagambo ubuvuga mbeshye hese ariko se basiganye nabakajya yewe nanjye ndavuga guswa nibaza ubuhumyi bwafashe umugabo wakaguhitamo gize ngo iki urya nta bandi bakobwa mwari muturanye ariko iyo bahaba ntiyari guhitamo usa naho bwakereye umva mari niba ikaze naguhaye utayishaka mvira mu rugo nta mahane nshaka mada ubwo uvuye iwawe kuri iri zuba ryose uje kunuka gusa uvuze ko nyiri urugo yapfuye si wowe wamwishe gusa imana izakubaza ibyo wakoreye umwana wanjye wa mutindi mu bewe gusa umutindi ni wowe siki Yesu wewe bale yaje. Ni ninje wewe queen wanje. Hobe. Hobe. Ako se ni wowe mbona cyangwa ndarota. Umva se. Umva uyigera umubere ngahobe. Umva umva yewe ikarume hangana ari. Uko se bobera. Ako kubona ko turi mu bantu. Aho urukureba ukumva ari kutube. Ihangane. Ni bareba ibyo bareba nge nari nkwikumbura. Umva se ihangane gato tubanze tuve hano. Ako subuno buracyagira ya masani yawe yakera narinzi ko wasimbutse we nurise kuri hano kuva nakubariraga ibwota basimbi bo nubundi nta minsi myinshi zisize ndi naha kuko nukuvuga ngo navuye yo kuwa gatanu nuko kuwa gatanu umva hanyuma surashaka iki hado igoko duva bide bo nje ndi gushaka simukadi y'inyarwanda yo kuba ndi gukoresha muri izi minsi ndamarino none zinawe ko mbonye urugusohoka mu biti cyane nyira yinje gusubapisha simu kadi gukwiye nari nsanga ngo bayibanye na telefone mu minsi ishize none se simu kadi wakoreshaga mbere utaragenda agiye we yaratakaye sha hariyo mpamvu z'iminsi zose bura ntakuvugishaga kubera ko nayibuze nabuze na nimero yawe aha igihe nagize ngo wagize wibonera abazungu kazuranye bagirwa oya sha ntaho nakwibagirwa cyo naho nagikora nakomeje gushakisha amakuru gawe ndagabura nanakwandikira no kuri Facebook naho nkabona nawe ushaka kumvugisha no kunsi nese konti yange ya Facebook uko bayihakinze nabwo nyikoresha none zumaze gufungura indi nuko bari cyutanze byo bushuti kugira ngo tuje turavugana reka nta yindi nigeze mfungura umvaga naritereye umutwe sinari ngikunda gukoresha imbuga nkoranyambaga none si we kuwa hindutse aha wenda umbabarire kuvuga nco ariko kubona warabaye nabi nuko utakinkunda nyine niyo mpamvu ubona nahindanye oya nta munsi nagumwe nasibye kugukunda kwiniwe nuko twaburanye gusa nuko rero iyo ubuzima buhindutse n'uburanga n'ikimero bijya muri uwo mujyi none se kundi kureba nkabona wambaye impeta barakurongoye nyine maze imyaka ibiri maze mfite n'umwana ufite umwaka ye none ndi kumva waratinze kubona nshinguye ikirenge gusa nkavina nese ko nabonye utongeye kumvugisha kandi mama nawe yabaga mereye nabi ngo ninshaka umugabo umuvi iruhande ariko urukumva ko wantendekaga aha kuko buriya ntaho umuntu mwakunda nijoro rimwe ngo muhita mubana ibyo ntaho bishoboka nabwo wandenganya rwose nabonye utamvugisha numva kutakinkunda nyine nararize ndarira ndihanagura ubundi nkomeza ubuzima noneho ibyo byo kuvuga ngo ndagutendika umugabo wanjye twamenyanye maze kugenda rwose bo ibyo tubyihorere n'ubundi tutabitindaho naco twabihinduraho nyihere nimero yawe nzaguhamagara tuganire twitonze niba bitakubangamiye uye nta kibazo rwose none se uri kuba hehe we uri kuba he mu gihe uri hano hari ahantu nafashe icumba muri hoteli iri haruguru aho ngaho ndumva byaraje gucamo da ugura nagura akantu ntacyo nakwima pe kaninjire nsabiye simukadi ubu nje gushaka aho mvunjisha ngura agafanta urakoze cyane yewe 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 ukandagira agahungu ntaho nyura koko
Baltazari yabaye umuzungu neza neza. Ubu iyo mama atanyuhura kuko simba nguye mu madorari. Ariko n'ubundi ngomba kuyaryaho, ngombe nyaryeho. Ariko si umuhungu yagiye ryarira. Ndebera ariko akajagara bayasize mu cyumba cyararamo rwose. Kuko nk'ibi ni ibiki koko? Ariko se nk'ubwo urivugisha ukora iki mu cyumba cyanjye mama? Nibazaga aho wagiye udakinze icyumba cyawe. Utanagitunganije, urambonera ukuntu wagisize kimeze? Ewe, nari nsose gato hari umuntu nari nahamagaye ngo anzanire amagi. Kuki ariko ukunda gukora ibintu utambajije? Amagi sinarayinyazanye ahagije. Ntabwo nari mbizi rero. Nibutse ko ejo nagiye kwikorera umureti ngasanga yashize. Guhaha ni njye bireba muri uru rugo ariko sinzi impamvu utabyumva. Oya mama. Cyangwa wibagiwe ko ari njye mugabo uri hano gusa. Yego koko bose. Ubutaha rero ujye umpa amafaranga, ni njye ubuze ibikenewe kukurusha. Muri ubutaha nzajya nyaguha rwose. Hanyuma asurirwa hano ngo nkubwire ahantu tuza kujyana. Oya, ngiye kugenda kandi ndagaruka bwije. Nuko nari mbyutse nshonje, nshaka kubanza guteka umureti. Hari aho wamboneye inkumi se. Nahita ndusobe kumva ko bagera mu cyi. Reka se naguhitiramo da. Uzirebere nge nzabaha umugisha wa kibyeyi gusa. Yawe nabyo ntibyangwa nabi wose ko nkwizera. None se, washaka ko tujyana? Nashaka ko tujyana gusura mushiki wawe nyine. None ndabona utabonetse, ako ntacyo ndagiye genyine da. Nyamara nanjye nateganyaga kuza kunyura mvuye aho ngiye. Nibyo? Ni nayo mpamvu nakubwiraga ko ndi butahe bwije. Uyu mukobwa ko tumutekerejeho twese se, ubu ni amahorora? Ni amahoro nyine. Ko tumukunda twese se kandi tukaba tudaheruka kumusura. Urumva hari igitangaza kirimo kuba twamutekereza rimwe. Erega buriya turanamukumbuye niyo yayo. Ubwo se ntiwakwigora warangiza izo gahunda ugiye mukanyura hano ukamfata tukajyana? Aho ngaho ntibyakunda mama. Ariko ubundi wazashirisa ubu tugashaka uruhushya rwo gutwara ibinyabiziga cyangwa ugashaka umushoferi bikagira inzira? Reka nitone nshaka umushoferi muzima utari umusinzi nka Karori. Naho ubundi njye sinkibona neza sinashobora gutwara imodoka. Abaze ko mbona ubukumi bukwishe urubyigamba. Kakanya urashaje. Ndashaje. Cyo rero jya kugira uvuza ayo maso yawe. Umva, icyumweru gitaha rwose nzajyayo. Ariko uyu munsi wigwe uze kumfata rwose. Buriya murongo sinawushobora. Oya byangora mama. Ugenda utege duhurireyo. Ako se birabikugoraho iki? Oya kugenda nikoza hirya ngaruka inaha amasaha yaba yatuma. Nawe rero. Hanyuma rero tukivuga kuri kwini. Hari igitekerezo maranye iminsi rwose. Kimeze gitize? Se mama. Kubona ari kwini ari n'umugabo bose bakomeje kubura akazi. Nta kuntu wabashakira igishoro gito bagashaka icyo bikorera. Ariko wa muzima didi. Niba kwizera adashoboye gutunga umwana wanjye azamungarurire. Nta mafaranga yanjye nzamuha. Ariko ntukavuge gutyo mama. Oya. Ese uribuka ko uri kuvuga ari umukwe wawe? Oya. Ndakubwiye ngo nta mafaranga yanjye nzahuriya mutindi w'umuteramwaku. Niba umufitiye impuhwe uzayamuhe. Reka reka. None se ntuzi ko njye ndi kubaka mama? None se niba wubaka? Iyo biba ari ibishoboka rwose mba narayamuhaye, ntagombye kubikubwira. Ariko iriya nzu rwose urayibona ko iri kuntwara amafaranga menshi ku buryo nanjye ntatekerezaga. Ese wose wihaye kubaka igihugu cyose? Oya nanone si nini cyane. Nini? Ahubwo ni uko pura yayigoyemo ukuntu. Ariko niyuzura, sha, izaba ari akataraboneka. Bariyo ushyiraho umutima rero. Yo gushaka kuremera rubanda ubiretse. Ariko kwizera si rubanda. Ni umukwe wawe akaba na muramu wanjye. Ibyo biramureba njye nta mafaranga mfite yo kumuha rwose. Okay. Ubu utabyumva neza. Reka ndebe ko narangiza kuyizamura ngakinga nkanasakara. By'amasuku nzabikora nyuma maze kubonera kwizera igishoro niyo cyaba gito. Ibyo ntibikureba njye nta n'urupfumuye namwihera. Ahubwo uhama icyankurira y'umwana atararwara bwaki. Urifuza ko umukobwa wawe asenya rero? Ariko se ubundi uriya n'urugo kiyubatse. Rwana urugo. Mutera inkunga nyine. Ubundi se kubona iyo bimuyobeye ari twebwe yirukira. Arese tukamushakira ubufasha burambye. Ni akazi kabyo birakureba rwose. Erega byemere kwizera n'uwacu. Umva. Kora uwo mureti wavugaga nanjye ndumva nisonzeye. Ibyo ubusamariya ubiretse nta mwanya ngiye mbifitiye. Nta soni. Yese noneho ko ndabikozeho mabuja. Ngiye gushaka iyo bweze. Ubwiwawe mbona bwararumbye.
ariko subona hari undi mugore ubu nuhuza akarenge mu nzira nkawe ariko ndi mfungwa ku buryo wumva ngomba guhora muri rugo rwawe ruba runandeba nabe hanyuma rero rigenga ku buryo ugomba guhoza amaguru mu muhanda hari icyo ushaka ko ngukorera se umwana wahura guvuga kwa kurushya aragumana na nyirasenge hari ikindi umbaza hanyuma sibyo ndabishimbye da iyo kanze imeze nk'iyo babakobwa batega bagabo ku muhanda wayikuye ntayikuze nyine Handu zihavi imyenda ni hese. Aha, kondebe isa nihenze se amafaranga wayiguze wayakuye hehe mama. Nasaguye kuyo Didier yampaye ubgaheruka hano. Ariko uru mudabagizi koko. Turashomye turimo kurya ubusa. Nutwe umuvandimwe guhaya kunganuka tugura imyenda itanagweje agaciro. Narahashya ariko. Eh? Ibyo tumaze iminsi turya se niwe wabizanye. Yego ye. Amafaranga ari musaza wanje wayampaye ntatiyimirwe rero nkurikije ibyo mbona byihutirwa. Ibyihutirwaga rero kwari ukugura impenure. Ngabanya ibibazo sindi mwiperereza kwize urangiza ariwo uzama uzantege kuko nyakoresha yego nagombaga gushaka utwo twenda ngo nge mbone ico njyana ahantu mbona uwe kunyambika utabikozwa uretse kutana bibasha ari kuko niko abandi bagore basubiza abagabo babo kwine nyamara mbone iri shyamba ritakira iryero uko ryasa kose rero uzaribamo nta yandi mahitamo ufite sinabonaho nkuri sukari y'umwana ngo ndike kujyaho kandi mbona wowe udashoboye kuyingurira yokomeza umuke nk'imbwa ishonje birakureba ngahore ubushizi bw'isoni usigaranye ni butaguta kugasuzangaye iririre n'urubyaro rwawe ngiye undeke ibyanjye ndabizi eh nakabaye nkubwira ngo gume hano ariko ndabona ko aba ari ukora ubusa pe kusugerageza utahe kare hari umushyitsi uza kuza hano niba ari umushyitsi wawe sibyo birandiye bahiki ushaka icyo umwakiriza nukibura umuherekeza atahe ndabanza natanya se ngo nsange wahashye nteke muzimanire nsuzugura nyine ko atari njye wigize ntya se gusa wibuke kukandagira gahungu agira ati aho nyora yego muhu nshobora kugenda se niba warangije disikuru wansomeragara ko ndi gutinda yewe wihangana se niba urukambara nk'ababyeyi ko ibyo mbona bitampisha icyubahiro mu bandi Aha, ibyo bisokoza uko byogoshe kuko ntacyo wabihinduraho. Ntakundi. Niba ushaka kwihesha agaciro, uzashaka iki kwinjiriza nk'abandi bagabo. Yego. Winda nawe uje wicana n'abandi unabagurira icupa. Ibyo nambara sibyo biguhesha agaciro. Nagiye kandi wirirwe. Wirirwe neza kwize. Ana yanje kuzuba gogo nzuri n'ntsugo ushambangana n'ibinyabiziga bana bana n'icyo navukiye bana bana umva musore yo ndo wagusaba ka service ra meza bite boss hey mire boss komera cyane hey modoka se yagupfiriye ko cyane hey inzime yaho neza neza yayenze bite ahubwo se ndo kwari nziza niko hey Wanzu nikiraho se nkareba ko nayivana mu rugo muhanda nkayishira ku ruhande. Ni mwikorose kandi bashobora kungonga. Eh. Ibyo nabya ko kazo ni totoro rwose reka nzenge inyuma ngo sunikira hano inyuma. Eh. Okay. Noneho rero arya bashyiramo iki? Bashyiramo vitesse ya mbere ya kanga. Shyiramo wowe. Ya gusubira. Kwagiye. Eh. Ngaho. Aho. Eh. Wakase? Yego. Komeze. Inuko rwose. Eh, okay. Eh. Te nimbaraga. Eh. Lega ndarya. Umusore ngewe ndarya rwose. Eh. Hmm. Iri kugaragara. Bo. Urakoze cyane. Eh. Hakibazo. None se ahantu hari ahantu umuntu yabona igaraje ra. Yako boss. Uri mushya muri aka gace. Igarashe riri kure rwose gusunika imodoka bigereyo byatugora. Ndabigenza gukora. Gahunda yanjye ubu yamaze gupfata yari. Ubu ndava ahantu gutera. Ese boss, nta mayinite ufitemo ngo uhamagarire umukanishi agusange hano? Amayinite ndagafite cyane. Zana umubirike. Akiye. Zana umubirike. Akiye. Ese boss, kuri mayirimo password? Yego urumva nzi password yawe. Zana nkwereke. Eh akiye. Nari nibagiwe kuyikuramo. Yego umutwe namaze kuguta. Eh. Okay. Eh nkwereke. Magenga Pablo. Wasanga rutari no hafa aha ngaha. Zero karindwi. Na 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 na.
Noche. Sawa. Nyamagarisha. Mhm. Ndikugucamo. Eh, ndikugucamo, ndikugucamo. Kacho. Hey! Aro Pablo. Umva mane niri hose mwana. Niri hose wa msenzi. Umva. Umva ngubwira se nyine. Fata ibikoresho ntanya hano kwikora se ryo kwa kigenza mwana. I. I. Banguka nyine ni mwe ikiba ni modoka yewe. Banguka ariko arakwishura neza mane ndabona ari asa ni note. Boze no ufite amafaranga. Umubwira banguka. I. Aya nabwo mwana nira wakumvikana ibiciro mwana. Iki? Imodoka se? Mwana ngwibyaka. Je ndabona yanze kwakamaza no kwisunika. Nyine ishobora kuba ifite ikibazo muri moteri simbizi. Wamubwira kaza. Umva nyine we. Atari yahagera ngo anasuzuma amenye. Banguka iminota zero ubugezeho kandi. Banguka mwana. Kandi cya wowe. Yee. Akamoto kihuse. Gira vuba, gira vuba. Eee. Ambwiye bose. Eee. Ndamwizera ahita ahagera. Urakoze cyane burano ndi kwibaza uburyo ndasiga imodoka yanjye hano nga babiri punca oh yaraje rinda mwese bu unagweba nkangahe sira abasi ntabwo nkwishyuza pe n'ubufasha nguhaye nk'uko nanjye undi yandwanaho nyine ansanze nagize ikibazo oye nta kibazo nkugire impungenge eee ko oye buranje ndi kwifuza kugushimira kunshimira se igawa kira nkugurira amazi ri kubona izuba riri kwaka inzura igwanewe eh boss kimiri cyose urakoze urakoze cyane kabisa yewe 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 rafashije rafashije ena aka kayo byose nabigisha pe skore narangiye mva nayo ndi kuma ye urakoze cyane rwose se kandi kwa ntuzaraje kwa kazumuraje ambone ushaka kuvuga ko uri winzara cyane rwose mva nta karakamperuka ubukene bumeze nabi kabisa Kigali sinzi niba ntarayivamo ke ntuzi ubu wari ukwerekeza hehera bo rero muri yamba nzerera ngo ndebe ko amasaha y'icumba nyine nta wamenya wenda sinabura nawo nkura n'ikiraka kibunza gutyo nyine nkagiye turitsa tu none se wagwa akazi eh akazi bose eh eh ugize neza kabisa eh ubushomeri wa mumeze nabi akazi cyose kwa makayi yande mbere hakiri karuga akazi zagashobora koko bo shuri narivuye amacyara kazabura akazi kose ntaho gasabaga diplome eh umva musore Ntuzi gusoma ze? Oye, ibyo ibyo se. Ntumenya ko ibijanye no kwandika ze? Gusoma no kwandika? Eee. Oye, ibyo ndabizoze sheri wanjye sinayamwandikira. None ubu kuri telefone ndamwandikira. Eee. Nagarukiye mu wa gatatu wayisumbuye. Eee. Nakongereza ndakavuga. Oh. Good morning. Ibyo ndaze. Nakongereza urakamenya. Yego, ntabwo nari umuhanga mu ishuri. Sindi kumva ukazera. Eee, ndakazi ni mwe. Eee. Ntabwo nari umuhanga ariko nyine. Dutukeye nyine kugira to so you can speak English yego sa wowe twakorana rero yego sa eh wowe twakorana eh akazi mfite rero gasaba kuba uri smart smart uzi kubika ibanga yego sa kandi utagira akajagari mu byo baguru gukora byose akajagari cyane kubika ibanga haryo banga si yenikira secret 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 yo ni mu cyongereza oya eh ni muri rero rimwe ni igifaransa c'est secret eh oya ta nakona ko ndakamya nzakamenya nta kibazo secret secret oui ah oya cyo ndabyo byose ndabyoje ntugira ikibazo ako gatambaro bahanagura ibirahuri ndi kubona kare gashaka gutakara eh yego aka karaje hese kira bosa kirego eh niko bosa nasa kazi yego tukamaka kanya bo ndagufasha rwose witeze imbere mfase eh ntaho uzongera kwicwa n'inzara ndeka uwo mukanisha azamurira imotoka ubundi dushaka utuja
twicare tuganire neza nge nawe. Umwe iki Pablo mukangira bahageze rwose nta kibazo. Eh arayikoraho ryake rwose. Yacu. Ikize cyere rero. Uwe ntabwo cyavuye mu byo gumba gutega bisi cyangwa ibiki. Ahita fataka amatushyo. Rimwe. Ubu ngubu ari hafi kutugeraho. Ya. Ngo akaje ubunweye. Akaje. Eh. Bose ko nge nikundira icyumba. None se kwize ndakumva miga uwo mwana ahogwe gutyo bayiki ndeka rwose nagerageje uko nshoboye yanze guhora none se nyina agiye dore yavuya hanka sayine ambwira ko agiye guhaha utuntu ducyagahita agaruka none dore umunsi ucikiwe amaye nka rero ubwo so umwana asinze ari kumuriza nategereje kwiringwa zateke ndaheba mbonye umwana arize nyine shaka icyo muhasanga muri telemosi yasigaye magakoma gake mfa ko kamushukisha ariko nako kabaye yanga bose ibintu bibiki koko umwana mwujuje igikoma ku munwa nabagi gusiga ku ishati mbese murasekeje mwembe pe nagira ntese ko nsigaye nirirwa ntyanabipe none se umugore niba yarabonye akazi mwashatse umukozi byibuza akazagera rero umwana akazi ibintu rwose ntiwazabivamo pe ariko urivugishwa ngo akazi akazi kahise wishe nyagura byihorere none se wagiye he mbaze nkubase turagira haryaga karaba kambara utwenda nk'utwa bakobwa b'impuma akagenda agacyorwa nijoro yamaye nka rero utwo twenda se utumugurira kubera iki wagiye umugurira ibitenge n'amabubu ko aribyo by'ababyeyi ariko waritse rwose kumbaza ibitabazwa dore nta two mugurira utwo twenda uvuga mbona tumeze nk'utunahenze sinatwigondereho kagira imana we none se ubwo dukura simbizi kose ngiye byakwini bitangiye kunshobera miga pe mbambo natakirwa yambitse none se wagiye umaza byibuza haba yagiye cyangwa ataryo joro ko mazi yabavuye aha mazi yavuye yewe ndamubaza kanshiraho isoni ngahitamo kwituriza rero ngo ndebe ko bwacya kabiri ayayayaya none se basa bazaganirije nyina kwenda yamuhana gasubira ku murongo buriya rero mabo kwe simwisanzuraho cyane ndi mukuru kandi sinayoberwa ijisho rindeba nabi none rero zibwirire musaza we pe twabwese ko ari inshuti yawe aha mama wanjye turumvikana rwose tukanajya inama nukuri rwose uzamubwira amakosa yamushikiwe rwose amuhane urabona si ibintu wazabishobora ubu si umwana ashatse gusinziriza muheka ndamuheka da none nabigenza nte kwa kaje kemera gusa ibyo ntibigoye cyane nko kumutunganya amaze kwituma shayangane rwose ndumva utorohewe pe ntakundi miga nk'ibi nibyo bikomeza kunyereka ko ibyo gushaka nkwe kugendera kuri mva kandi ukavuye gutyo miga ukavuye gutyo rwose wenda wowe imana izagufasha uwo n'umugore w'umutima shagenda we nshuka mwebwe itafashe se mwayicumuye hiki reka nirebe umwana nkwihorere ko uzuhitira mukabati ntahandi umutima uburi erega nk'icyayo iyo ndi hano gusa ahubwo samata ye ko mbona aha ngaha mu gasikiriyeri yashize reba aho ngaha mu kabati ko hasi aha ako ko hasi imana ishimwe we imana ishimwe iyo nyabura agahinda kari kunyica kwa kwizera aho niyo habonetse ibiceri tugura agace ka litiro y'ishyushyu ubundi hagaharira umwana yewe wararushye wa mwana wanjye we ariko se ubwo umugabo wawe yirirwa kwicaye iruhande koko iyo ntaho yabonye ajya gutera karaka nyine yirirwa mu rugo ubundi akirirwa nyirenzaho dore ko abashonji badatana no gushishura abandi aha muzajya mubyara buri mwaka rero niba utaraboneje urubyaro mama ariko uziko ibyo ntigeze mbitekerezaho none se mwajya mwirirwa mwitirita naho mukabura kubyara yebaba we ibaze kuko ngize gutya nkabona haje mu ndi kandi na bibi nawe kumubonera amatabi bari ingora abahisi aha none hisi yaba imbonye umva ko bagira ngo iki menya ubwenge rero ukora igikwiye umva ndava hano mpitira kwa muganga hanyuma se kuki utanzaniye umwuzukuru ngo muramutse ako nawe ntugakabye ejo bundi ntimwari muri kumwe ibyo se byatuma utamuzana ubundi se uwo musigiye nde ari kumwe na nyirasenge ehe wa muramukazi wawe aracyahari se ariko yaje kubihwanya yawe basohora aba yaratake kuko amaze iminsi rwose
Reka simbizi nashaka azahagume tujye dukomeza dusangira umuyaga turenzeho amazi. Anyifashiriza imirimo nagira naho nshaka kujya kansigaranira umwana. Ariko si uwo mugabo we ko numva ibizamini byose akora aba yabitsinze. Impamvu atabona akazi ni iyihe? Sinakubeshya rwose. Gusa nkeka ko ariko akunda inyine batsinda ari benshi kandi imyanya ari mike. Bagafata bamwe abandi bagasigara. Yewe. Nawe uzaba rwaboneye muri biya rugo pe. Ariko si umugati uracyarimo komeruka musaza wawe yari afite umushyitsi. Aha, narindi kureba mbona hasigaye mu dusate nka tubiri gusa reka mfe kudusiga bureba mpweshe icyayi. Ahubwo se mama, nta majya hari ngo nikorere umureti? Arahari. Ahubwo hari n'agafiti karaye ukore special. Icyanzu cyo ndavano niyongereho nk'ibiro bibiri. Ahubwo reka mbanze nk'e ka cyayi. Agatasi kamwe. Akandi ndakanywa amaze gukora uwo mureti. Umva, wisanzure rwose urya ibihagije biri bukumaze iminsi. Ibyo byo si iby'umbwirize. Ahubwo hari agafuka ka basmati natetseho rimwe ugatwara umari iminsi wifata neza nzagura kandi urakoze rwose urakoze cyane mama wanjye urakoze ahubwo mama ndabona namata mu gikombe arimo ndatwara ho make kandi mari iminsi nifata neza utware byishoboye ntacyo nakwima mfura yanjye no muri garde robe harimo igitenge gishanye n'abazungu yari yanzaniye ukijyana uzakidodesha uje ugiserukana ndabona icyo wambaye cyaragucukiyeho nyabuze urakoze cyane mama wanjye urakoze rwose maze ndebane niriyangirwa mugabo yirirwa iraritsura utwe gusa ariko uyu muceri nzajya musangira na bebe gusa kwizera nashaka kurya neza azajya ha oya ntukimana ibyo kurya igihe byabonetse ujye umuha yirira azagwe ku bandi mama si nkubeshye rwose njya mbona uriya mugabo ntazasazana nawe ndambiwe inzara rwose ndarambiwe sinamenyerewe ukene nka buriya ndagushyigikiye rwose nanjye sinishimira ubuzima bubu bayemo nubona indi nzira yakugeza ku idembe ntuzazuyaze kuyinyuramo rwose nzaguherekeza nkunda ko wowe wumva agahinda kanjye ndigiye niwe uri kunsomera gusa nshinja n'amakosa ntakoze njye mwihorera uriya niko yabaye n'uwase niko se niyongeye arimutse ntiwambwira ngo nze kukwakira muri karitsiye ayada nakwimuka se sinkubwire ngo uze kumfasha kwirukana imbeba none se ko ndeba uteze iz'igiwacu ni umukobwa dukorana ufite ubukwe ejo bundi tugiye kumuremera kumuremera uravuga burayida shuwa niba utarakererwa cyane se wakwegera ku ruhande nkakubwira akantu gato ntabwo ngutindira humura mfatiranye mega wari uzi kuri bumbone sinarimbyiteze yego ariko rwose nari kuzaza kugushaka muri wikendi kuko icyo nshaka kukubwira kirampangayikishije pe ngize amahirwe rwose nkubonye bugufi ni amahoro se ko numva unteye ubwoba twigire hirya nyine nkubwire aho mbwira ngo uteze yombi niko wazahanye mushuti wawe wowe se ko mfite inshuti nyinshi ndavuga kwine hari undi suzi tuziranyeho yagize ati se kwinasiga asuzugura umugabo we bikabije pe ibyo uvuga se ni ukuri urabizi rwose sinakubwira ikintu ntahagazeho maze kugira nka kaga nsanga umugabo uhetse umwana arwana no kumuhoza kwini yigendeye ibyo ariko nubona hano ikidasanzwe kirimo koko se niba yaragize aho agana agasigira umugabo umwana se ibyo byo ntacyo bitwaye ariko ikibazo abikora kenshi agatinda rwose n'umugabo atazi aho yagiye ibyo byo numva byaba ari amakosa rwose mva nkubwire iyo atahutse umugabo akagerageza ku mazi yavuye n'impamvu yatinze ngo amushyiraho isoni undi akituriza nyine kubera kwanga amahane egumana ibyo se ni ibiki kwini yadukanye none jambaza nkubaze pe ikindi ukuntu asigaye yambara utwenda tuduhenuye dusa nk'uduhenze n'agasuzugura asigaranye wagira ngo afite undi mugabo wabubanye pe yewe ndaza kumushaka mubaze ibyamuteda ndumva afite amafuti menshi ni ukuri rwose dufashe turebe ko twatabara urugo rwa Kwizera ariko jiri ushaka kugenda ko ndi kubona uri gukomeza kureba ku saha cyane ahubwo burije sho yesi reka ngire ngende iyo ngirwa mugabo itaza no kunsara reka tugumane basi nk'isaha imwe reka basi ejo nzashaka icyo mubeshya ngaruke oya maze nasize ntatekeye umwana ubu yiririwe yawurute gusa reka ngende ntekarye giraga abana
wakoze kumpa ibyishimo shiri. Nahe wakoze cyane. Gusa byambabaje kubona ukuntu wabaye. Wabibonye se ko nabaye nk'agakecuru. Acu pepe. Yanzobe yawe yaragiye yose yose. None se ko ntakibona amavuta meza yo kwisiga nabura nte gucuye. Maze wombonye ibiheri byarakize. Mageze naho gwari ibiheri se. Aha, iyo mbona mu minsi ishize wari kumirwa. Nari meze nk'akavumbura amashyiga. No. Nize kubera icyo umugabo wawe atakwitagaho. Urabivuga urabizi se. Nta kenda akazi mahigira. Sigaye mpora mu bitenge nabyo bikiriritse. Umva biranasaza nabyo simbona ibi bisimbura. Uzo mushenza bagari kugufata n'abayobwe ko ari abandi bagukeneye. Ndekundo rero bunarumiwe ndumagiho. Ariko rero. Jari kincangaga. Ubwo ko yagujugejije iki? Kumbona nacyo yishobore. Nyine buryo wamaze kugenda mama akomeza nyotsi bitutu ngo nishaka umugabo ndakuze. Gusa nagutegereza ntazi igihe uzagarukira. Nuko yitunye bagirwa rero wishakira undi. None ko wagezeye ntunamvugisha se ngo menye amakuru yawe nari kugutegereza ntazi niba ukinamfitiye agatima. Icakora ubwo ninjore mu makosa nubwo nanje atarinje. Umutantine duturanye rero yahise ampuza n'uwo mugabo turi kumwe ndebye cyangwa yari ariho n'ukuntu yiryagaguraga. Umva ngira ngo afite agafaranga byibura. Icyakora bari ntakubeshye. Sinigeze mukunda, sinigeze mukorwa naramugiye nyine byo mabura kindi. But mugakangwe na zandisize shiri. Icyakora. Ubwo rero yazaga kugusura ati utwenda twiza yakodesheje akamodoka. Ukagira ngo ni urabivuga nkaho wari uhari neza neza ubuze ijye kukubesha nuko byagenze rwose nabwo wibeshye ugeze usanga inzira kukwakura maze no kurya kabiri ku munsi ni ntambara ntibishoboka aha nibyo bishoboka ubwo gusa ubu mugore nkawe ujaga mu buriri ntacu utamiye hari igihe tuburarada inshuro nyinshi nabwo tukarya niduhage nta kacyayi kamata nabona none akanyama n'agafiriti ibyo biheruka nkiri umugeni ukuntu wikundiraga gafirite n'udukaroni se shaka akiyo miteto nayivuyeho sha byo nibiki ye ubyo ndamutse mbonye uduceri dukeye ngura twa dukaroni duto twa bebe gusa ubu ni nkihata ubugari n'isosi y'ubunyobwa yiwe cyakora ndya neza iyo nagiye iwacu ubwo se shahu urukumva ubwo buzima muzabushobora nagira ntese nawanga kuryama ngatarota nabi ariko warose nabi burya ngo burinda buke none se ko ngiye kukwifashiriza ubu ntazaje araguteza amahane ariko kubaza aho wahahiye ujye unyihera nashaka ziyahure singiye kuzicwa no kwifuza noneho se bigenze bite kutwibutsera harya uwo washakaga yari kwini none waramubonye ucika hano cyakora mukaragwira nukumba barera rwose hari igihe umuntu ahugira mu gushaka imibereho ariko sinigeze mbibagirwa rwose iyo mibereho se warayibonyera ndacyashakisha ariko ko biri kose bizakunda ikibino gucika intege none se gutuma kwini byakurambije kwisabira ariko nta na rimwe ndatuma kwini gusaba niho byitekerereza yabonye twahebye impande zose umwana wanjye yaruha rwose gute nakore nge warushye ubu koko nzakomeza kumutunga anafite umugabo ni munyihangane imisi mike rwose ndabize suku bizahora waje kunsaba igishoro se ngo ugerageze n'ubucuruzira mwakugira se ntiwahita unahomba aya hari agasamu ufite mu cyaro nashyize ku isoko ntibakaguru tuzavamo nyine nzashaka icyo nkora ndabona kubona akazi ka leta byaranze ahubwo hari ubufasha n'abasabaga butari ubw'amafaranga cyangwa ubw'ibyo kurya urashaka iki se noneho kwishyura inzu byanze noneho ngo uhe umuryango umwe mu bubemo oya si ibyo ahubwo narinje kureba niba kwina ari hano oya ntawahageze none se kwinshuro nyinshi aba yagiye ni hano abaje ariko se ko numva usa n'uri mu iperereza kuri ntabwo ahora hano niba ari ibyo rero muzamfashe kumuganiriza rwose kuko nsigaye mbona afite imyitwarire itari myiza yagize ati se noneho ko umwana wanjye yakugoreweho rwose sinkubeshye kwinasigaye agira atya akazinduka agenda agacyurwa nijoro kandi ntashobora kumbwira iyo agiye niyo atahutse rero nkamubaza iyo avuye arantuka
Ese kwita ku mwana wanje birakunaneye none utangiye kumuhimbira ibyaha. Oya. Ejya ndumva cyatari ikibazo rwose. Ntabwo mubeshyera rwose nimufashe kumuhana. Umwana arera nkabura uko mbigenze. Umva mbese ubwenge buke. Ariko ubu ntubona ko washatse utarageze igihe. Ugize kuta arabanje gushakisha ibizagutunga we n'umugore wawe. None kurira umwana wabyaye bikunanire. None se murumva bikuye ko kwina nta n'umwana muto nk'akagenda kiriguye koko. Ariko ufite ikihe kibazo? Nibunaniwe kumuhahira akajya gushakisha aho bweze se. Ubwo wakumva uvuze yabahanda ntiyaguha inkwe nene. Iyo atahutse se ntaza n'amahaho. Yego, wenda arayazana. Ariko simba nzira yayabonyemo niba zitunganye. Ariko ubwo zitunganye uvuga ni izihe? Ese yabonye mu zidatunganye bwo bitwaye iki? Kukibari ugufatwa. Nimuyasangira se kuko utazi aho yaturutse. Turayasangira yego. Ariko sinabura kubyibaza no kugira impungenge. Umva muhu. Niba nta kizi mufite cyo kuvuga hagurukumvira. Ureke kunesha igihe. Cyangwa urakomeza uvuga ubusanga amasaha y'icumi rero ko byashye ugihari ugataha utamiyeho. Ntabwo ari byo bingenzi. Ayo makosa ushinja umugore wawe nayo ntayabaye. Yari amaco y'inda. Agace namuhaye ubwo aheruka hase mwakamaze. Nta byago nko gushyingira abashonje koko. Tu. Naho ubundi kwigerageza ubaho umugabo wawe rwose. Ibintu byo kwikora ukagenda utavuze, ugataha igihe ushakiye, kandi uzi ko wasize umwana, ndumva ntabishyigikiye. Ariko nk'ibyo byose babibwiwe nandi. Sha, sinabiguhisha nabibwiwe na Migambi. Buriya nabangira menshi. Ubu kwizera buze undi muntu muzima bagendana, wabona Migambi yamugeza kuki? Migambi se wabaye iki? Umugabo w'umunyamazimwe gusa. Ubu se yaje kukubwira ibyo byose agendeye kuki? Umva. Wishaka guhindura ikiganiro. Aha, babarira. Migambi yanganije ansaba kukugira inama. Uko yari ageze iwawe agasanga umwana yahogoye, kwizera yabuze uko yifata. Niba se yarabibonye rimwe, ni ngombwa ngo agende acigikuba ahantu hose. Nibyo koko hari igihe nyuzamo nk'inyabya ngo ndebe aho isi igeze. Ntubizi se ko akanyoni katagurutse katamenye iyo bweze? Ibyo si imbyanze ariko ntugahoza amaguru mu nzira mwana wa mama. Kandi nunagenda ujye wibuka kuba wasize umwana. Nabyumvise mabusha. Ako se ubundi byari ngombwa kubimbwirira mu idukamo. None ko nshaka kuza mu rugo ukambwira ko udahari se. Ngize amahirwe duhurira hano rero mpita ngufatirana. Ako se kuhashya ibintu byinshi noneho nihe wishe umuzungu. Reka ni Bariteze wanyihereye y'umunsi mukuru. Nawe ubyari na Bariteze ntibizoroha pe. Gusa ibyo nkubwiye ubitekereze. Eee, ndabitekerezaho. Sibyo ubonye agenda. Umugabo atangiye kugenda nteza abantu rero muraza kumva kanjye nawe uretse ningera mu rugo turaserira. Uyu muntu se ushaka kumwandagira koko mana yanjye. Ubu ntabwo ari kubona ko ndi kumuhunga. Modokara. Mushiki wanjye uzigaba utinya imodoka. Oya genda se ni wowe urankanze. Ah ewe injira tugende. Ah reka nicara ahubwo. Mbese mbanze nshyire muri utu tuntu inyuma. Narinzanye ariko umva singiye kukubeshya. Dushyire kuri iyo ntebe y'inyuma. Ahangaha turajya mu sawari nahafite ahubwo reka nicare hano imbere. Ese ubu nkugurandiye ubutubuntu. Ntumbwire ko wari uje iwanjye. Niho naringiye ariko kuva nkubonye sinyiriwe ngira. Umva mbese urabona nkubonyemo umukarani urananyitwarije uransiga mu nzira ze ngo bigende bite. Urabona nakongera kubonayo umukarani. Ahubwo ngezayo unasuhuze mwishywa wawe. Nakwizera ubu ngubu ashobora kuba yahageze. Ewe, kwizera we turaherukanye nta kibazo. Gusa yarakundegeye ni nacyo cyari kinzanye. Ngaho da, yambeshye ngo iki se kuriya nawe namugoreweho. Yambwiye gusigaye umusuzugura cyane. Ure kuriya nawe arakabye, akantu gatari agakomeza kagahindura inganzamarumbo. Aha, none se kuki ugenda utamubwiye ukanatinda gutaha umwana akamara. Akoze niba byarabaye rimwe ni ngombwa akagenda abibwira rubanda bosera. Musaza wase ubu njye mbaye rubanda. Ukeka ko ari wowe gusa abibwiye rero. Niyo ngira nawe mfatiye muri supermarché aransomera karahava. Nibyo nawe yakubwiraga se? Aha, niyo ndirimbo. Ok, niba abibwira abantu benshi rero ngo ni ikigaragaza ko wamunaniye kandi bikaba byaramurinze. Aha. Ubwo yakeka ko nutumvira niyo ngira nk'inshuti yawe uzanyumvira nka musaza wawe. Nuko ye, niba ikibinda nshinze se ko numva yantanga atanze hose. Usigaye wambara n'imyenda ihenze cyane kandi ntazahiva.
usigaye ufite undi mugo ako nyumvira nibyo uhise utekereza n'ukuri nyinyenda nyugura kwa kuntu wampa udufaranga duke gabanya korarikira ibirenze ubushobozi bwawe bitazagutura mu bishuko kwiye urumva sibi nibi amafaranga amanyagoye ngo hayi byo kurya cyangwa ibindi bikoresho by'ingenzi bakenera mu rugo imyenda ajya wambara iyo ufite uzagura indi mwabonye akazi uranyumva abyumvise hanyuma sama telefone ya hato na hato ukomeza kwitaba kandi ukajya kure y'umugabo wawe ngo tumve ibyo uvuga urumva yatamutera impungenge ko noneho noneho kwinira agorwa nagorwaye ngo ngwiki telefone ze si yanjye sinumva impamvu rero abakeneye kumenya ibyo nyivugiraho ngewe se nta muwazi ibyo avugira kuye kuko ndumva kuko mana yanjye nagabanye kungenzura rwose yamenye nkuzi ariko wagira uko kwihagararaho mu makosa kwiye iyo misatsi usigaye uhinduranya buri munsi se nayo ukoresha mu mafaranga ama naguhaye ntabwo nyihindura buri munsi ariko nawe ntugakabye ubu kuko ubushaka ko mpora nsa n'ingegera ibyo si byo mvuze ntunyumve nabi urumva gusa sinabiguhisha ukuntu usigaye umeze muri iyi minsi biragaragara ko ufite ahantu usigaye uhahira tutazi ariko nawe nizeraga koko ntiwishimiye ko nanjye nasa nk'abandi cyangwa ngo ngende nari n'igihe iryo rari ry'ibigezweho ufite niri gukoresha amakosa uzayirengeye mbaye mbikubwiye rwose nuzu nyirukira nge nzakwihakana Didier ngeza mu rugo cyangwa nushaka kunahagarara nsohoke Oya rwose rekera mu nzi ibi birampagije rwose Usumba haze koko waretse nkakongera koko mwana Oya urabona ukuntu washizemo waretse nkakondura Oya byihurije mwana Ashingutse amaso yagushize mu gihanga Oya rwose yarageza wongera utamire ubu turushe tubiri waruye nitwa tuguhagije Oya byampagije rwose Hano ni mu rugo Ndabizi ko ndeba nk'umuzimu ariko ikibazo mfite sinzara rwose masi Ni kiye yego wenda siba kurya ruzungu ari twa kundamira sinjya ntubura none se ikibazo ufite ni iki wararwaye se ubunye narwaye ko wenda mwamfasha nkivuza none uhangayikishijwe n'iki bigezaho ni ubushomeri se mase umugore wandangiye ni ugize atya aya nibishoboka kwinise ko nabonaga ari umukobwa utuje yaje guhinduka te bahuje ngiye kuva namugezi wanjye uwo mutuzo uvuga ntawe ndamubonana Ariko nawe ntugarabe kumufasha wawe. Muharabe kiriki? Ubu ni ukuvuga ko nta kiza uramubonaho kuva mwabana. Cyahese. Yewe. Cyahe koko. Umuntu utaratinyaga no kuntuka akiri umugeni. Ugira ngo hari icyo atanyeretse. Ariko asubura akomeje. Sinzi icyo nakubwira gusa nari umwepe. Baba we. Rwose. Gusa ibindi nene narabyemeye. Ariko ibyo yatukanye mu minsi ishize bye byarandenze pe. Niba igisa wumva bitakwihanganirwa. Umva. Kwina sigaye irirwa agenda gacyurwa nijoro. Ye? Eh. Uko saba yagiye mu biki koko? Umbaze nkubase. Ubu yirirwa kuzereranira umwana rero. Umva masenge nawe ra. Amujyana hese ka munsi gira nkirirwa muhangayikana. Ibishoboka. Ubu se wirirwa rero umwana ukabishobora. Cyane rwose. Yana riranga heka ndetse. Ayiwe. Icyakora ubu ngubu umushiki wanjye ari mu rugo. Iyo kwinagiye nibura akomana n'umwana. Ibyoroshye. None se kwina bagiye buri gihe. Akwaretse kumaze. Simeruka se nawe ntakaza girara. Sinakubeshya rwose. Iyo mubajije nshiraho iso ni nkinumira. Ye? Uku ntaba yambaye rero nabyo biteye inkeke. Utuntu tw'uduhenure tudakwiriye umubyeyi. Mana. Sinatinya kuvuga kasigaye yitwara nk'indaya. Ego. None se niba ubona bidakosoka wazamuregeye nyina akamuganiriza. Narabigerageje umukecu arantukanye hanagurizaho. Urumva? Ngo ni muhera umwana amahoro ngo niba kumutunga binaniye ndeke no kumuhimbira amakosa urumva ariko Marita nawe ntashobotse rwose nabonye atanyumvise rero ndikubura ndatahada yo gusa navugishije Didier nyizeza ko azahana mujikiwe ariko mbona nabyo ntacyo byatanze wasanga wenda taranabona uburyo muganiriza wese buriya ntiwagerageza niburuka muganiriza ni mumfashe n'ukuri ndananiwe ndananiwe rwose masa yewe Reka nzamushaka numva icyamuteye kwigira atyo. Ubundi rwose nabonaga ari umukobwa utuje. Aha. Sinari nzi ko ari bimwe byabarwubika ngo yaba ari nabarwubura nge soda. Iriya mbitse uruhu rw'intama rero kandi ari ikirura. Aha. Tu, uyu nawe yarangunze. Umuze yaransanze n'abanyamaguru ajye.
Ariko mbibutse we uzi ko abantu basa batagirana amasano. Kubiki se uvuze gutyo? Ejo bundi nabonye umuntu usa na bariteze. Nuko imodoka zari nyinshi nkabura uko nambuka ngo mwitegereze mwegereye. Ariko barasa rwose. Naketse ko ari umuvandimwe. Ubwo niwe wabonye ahubwo. Amaze iminsi naho. Burya se yaragarutse. Ariko nubwo namurabutswe ari kure nabonye asa n'uwaguye mu mafaranga. Asiga afite akantu gatubutse shawu. Shawu burya koko nta uvumira itararenga. Ibyo byo. Bayiteze nawe yaje kuba umuherwe n'ukuntu yari yarakubiswe. Sha burya ukandagira agahungu ntaho nyora nanjye nabiboneye kuri Bariteze koko. Aha. Ucya bwitwe ejo nyine. Kuva yaza se mwari mwabonana. Urumva se byabura. Ndakuzi no gushyuha kwawe ntiwabura kujya kumureba. Ubwo se yakubwiye ngo cyamenye ko washatse. Nawe nyine urabyumva. Nyine yabanje konsomera ngo nananiwe kumutegereza. Kuko uyu muntu tunyuzeho yite parfum ukanabi we ski. Kutangiye kunukirwa n'ibintu byose bimwe bitanahari. Ubwo ntiwasamye. Kare mu rugo wambwiraga ngo harimo guhumura isombe kandi rwose nta nihaheruka. Yes ati wabimenye rwose. Mana we kwi. Ukurikije umwana akiri muto cyane koko. Harya bebe ntafite umwaka umwe. Urengaho ukwezi. Yewe ni muto rwose. Gusa nyine ibyabaye byarabaye nta kindi wabikoraho. Ariko bizakugora sinabiguhisha. Have se nawe wintera ubwoba. None se nkubeshye. Wabyaye ubazwa. Wabonye akanya ko kuruhuka wahise ukora imirimo yo mu rugo none doruhise unasama. Urumva se atari ikibazo? Ongera kuko ninda atari iy'umugabo wanjye ahubwo. Ntibishoboka. Ibyo ni ibiki wakoze koko? Nawe byakubaho rwose ntucire urubanza. Urabizi ko Bariteze ntigeze mwanga. Nuko gusa nyine twaburanye. Ese niwe wakoze ibara? None undi wundi yaba ari inde? Warakosheje ni ukuri. Kuva yarasanze warashatse wari kumureka ukagumana n'umugabo wawe naho akazashaka undi. Utabuze icyabwiye tubumera mbabarira. Ubusha. Ugerageje kwishyira mwanya wanjye wanyumva. Nta yandi mahitamo nari mfite. Utayagira ariko. Wari kumubwira ko inzira zanyu zabyaye amahari. Ugakomeza iyo watangiye nawe agashaka ahandi anyura. Ikibazo ni uko udashaka kumva ko Bariteze ntimukunda. Kwizera namushatse ari amabura kindi. Ariko urwo runyeze rw'urukundo ruzakugeza kuki? Kuki urimo kwiruka ku byagusize? Urashaka gusiga kwizera se ukabana na Bariteze? Nabyo bishobotse nabikora da. Ye? Gusa kuko yambwiye ko atazatinda inaha nzaba nibanira nawe mu ibanga. Kwizera ntazamenya igihugu kirwana n'ikindi. Nyamara ibyo urimo gukina nabyo utitonze byazakubyarira amazi nk'ibisusa. Uwasuzagirwa no kunutsa rero n'ubundi ntacyo nkiramiye. Nanga ukuntu wihagararaho mu mafuti imaze. Ngiye nkugirira inama wareka iyo mikino. Ukaguma hamwe ukubaka. Uwo mwana natavuka sana se wa nyawe nabwo uzabugira imana. Sana se. Azasana se wa nyawe nyine. Ibyo ni ibiki? Nyabyeyi, ubwo singufashe? Singufashe? Mama kwi, ni mwebwe? Muraho ariko? Muraho neza Nyabyeyi, heza kuzwe. Iteka ryose. Burya se ujya winyabya ku mazi wenyine usize niyo ngira? Njyewe. Cyangwa sha uriya mukobwa uri hariya hakurya niwe muri kumwe? Nabonaga kwitegereza cyane. Oya rwose nta n'uwo nzi pe. Ntabwo muzi. Kandi uko niko kuri. Nari ngize ngo arashaka konera niyo ngira mpite mutesha. Oya rwose. Ese koko utabeshye waje wenyine? Nari maze iminsi hirya mu mahugurwa. Noneho mbonye dushoje rero hakiri kare. Nzakwiyumvira aka kayaga ka hano imbere yo gutaha. Mbyungukiyemo noneho urankura sinkigiye muri stress zo gutega. Nta kibazo ibyo rwose nta kibazo. Ariko se kuki utabwiye Didiye ngo muzane? Komeruka nawe yikundira gutembera. Yewe hari gahunda yagiyemo. Aho ubundi twari kuzana rwose. Hano arahakunda cyane najyaga mpamuzana we na kwini bakiri bato papa wawe. Erega we n'ubundi uri umusirimu. Wabye uri umusirimu kuva na kera. Erega ubuzima ni bugufi nta mpamvu yo kubukomeza. Aya nibyo rwose. Oya reba imyaka ufite. Ariko unyuzamo ukaza hano ku mucanga rwose ukiyumvira amahumbezi yawo. Ugasura ibyanya ukirebera inyamaswa. Imyaka ni imibare rega. Kandi no gusaza ni mu mutwe. Nibyo rwose. Ko ngiye nta nashaje da, ntabwo nshaje pe. Ibyo n'ubundi sinarembe vuze da.
ugira ngo suzanasaza vuba ahubwo. Ubu ngiye kuyoboka gym. Urumva? Didi amazi iminsi aserereza ngo nabaye gifoto. Ugabanye ibiro. None nzahita mba mwana kenza. Baneke. Ariko n'ubundi birakwiye. Niko ye. Aho busaza ariko suzavuba kubiseshura. Ariko rero hari ikintu maze iminsi nitegereza nkabona kitanshimishije gusa ubwo nkubonye wenda uramfasha. Ubwo se ni igiki? Ni imico nsigaye mbona kwini yadukanye itari myiza. Imico imeze ite se? Ubundi se kwini umuntu akangaye ku buryo umenya ko yahinduye imico? Nyamara ngiye mubona kenshi uretse ko watambona. Uramubona we ntakubone. Nuko rero kagira inkuru. Kwe nasigaye yitwara nk'indaya rwose. Kuki? Rwose umbaba ari iri jambo nkoresheje. Ariko njyewe niko mbibona rwose. Ariko nyabyi. Koko urumva ibintu umbwira? Kuki koko abana b'uwo mutacyubaha abakuru? Hasoni. Si ukukubahuka rwose mubyeyi. Ahubwo ndagira ngo hano umukobwa wawe bigishoboka. Kuki? Ibi narimo rwose mbona bishobora kuzamugeza ahantu hatari heza. Ahantu habi. Ariko ari mu biki? Kwiyi niko nzi ko ameze neza mu rugo rwe. Ibyo uvuga rero yewe sinago mbyumva rwose. Sinzi ibyari byo. Hari hoteli yegeranye n'ibiro byacu. Maze kubona kwinaza mu kandi kenshi. Nyeka rero ko abafite abagabo baba bagiye guhurirayo. Ariko nyabye uzi ko narinze kujijutse. None none sugiye muri hoteli wese abagiye kureba abagabo cyangwa abagore? Nyamara ibyo mvuze ngiye mbikubwiye kubera ko mbizi ukuntu aba yambaye n'uburyo abagenda akebaguza areba hirya no hino nk'umuntu ugenda yihishahisha. Umva simpamya ko ibyo abajima bari bizima. Geza aho nyabye kwini si igitamba mugana aho zahijisho. Ni mukuru kandi aratekereza neza azi ikibi n'ikiza. Niba nta kindi ufite wambwira komeza gahunda zawe nanjye ndeke nkuri byanjye ambonera nk'umugabo. Nyamara ushatse wafata ihene igihebe akagenda. Ibyo aba mubimenyekanye agasenye ntibyaguheshema mu bandi babyeyi. Kwini se yaba yariboneye undi mugabo ufite agafaranga di? Ubonye ibyo uvuga byaba ari byakava kuri iriya cakarafu? Yewe ndaza kumuhamagara mubaze neza. Ubwo se nawe urabishyigikiye? Cyane niba na ngombwa nzamufasha ave kuri iriya mutindi yisangira uwo mubosi. Ruriya si urugo rwose yazanarwamo. Ndumiwe. Ariko ko nakomeje kuja ndakwitegereza mu maso gawe nkabona garerurutse cyane. Ntaho kijya amaraso gakubanye make. Ndatwite kandi none hi ni yawe. Mva mbese. Ngwiki? Ugiwe nigize ko ari yanjye. Mva yewe. Aho yaba ari umugabo wawe? Kwizera dusigaye tubona na gake gashoboka pe. Nabwo kandi simba mbishaka mbangiranga nkure hinduru. Mva bogoje. Ibyo ze byabuza ko inda yakwinjira. Iyo tumaze kumorana na kwizera, mpitanwa ibinini bimbuza gusama sesha kuri abushenze ko yakwitwikira. Wanjije wose none kukinje tubonanaga ntubi. Hari wakubwiye ko ndi ngumba? Wowe se ko mba nkwishimiye mba natwawe ibyo ibinini simbyibuka. Ana yanje. Genda ushaka ukuntu umwumvisha rero ko inda ariye. Ukaburanye ihakanye rero. Oya. Hari uko kwihakana. Ari kuvita umugabo. Kandi naho nagutunga. Umva mbese nzitwazo. Ubwo iki? None zinahari ibyo? Ikindi umwana avukiye mu rugo rubaga mu mugabo. Ubwo uwo mugabo abaga ari wese w'umwana. Ubwo rero umwana wawe ukaba umutwerero uriya mutindi. Utazashobora na rimwe no kumugurira igisuguti ngo yirire. Oya. Nzaje ndagufasha. Naho naterera ni imfura yanje. Ndumva ari za nduru n'ubundi. Naje nagiye. None zuru kugira ngo bigende bite wa mukobwa? Ikindi nje nakubwiye ko nta gihe kinini mfite ina. Ejo bundi ngomba kuba nasubiye iri iwacu. Aba ndi muri gahunda z'akazi. Umva kandi. Ubwo uze nugende urumva nzaba uwandi. Nzaba mpfuye se. Nzaje ndakoherereza amadolari. Nawe ariko mba ngukeneye. Uyu mwana se ntakeneye gukurakuza. Ariko wabaye ute kwino? Nkomeze kwicara iruhande rwawe zi ndi gufata iki? Uzampembe. Hari akazi wampaye? Njye mbure kuja gushaka ibizadutunga nkuri iki?
Ngire. Ubwo rero ngomba kuguprofita mu gihe ukiri naho. Ushatse kuvuga iki? Ubu nyine byari rimwe turabigira kabiri, gatatu, byaramanywa gusa bibamwanywa nijoro na urabyo. Komana yesi nijoro. Ariko bwaba ari ubuko. None se kutambara ngo tugende. Aho nyigiye sheri. Eh, buraho umuntu dukorana gonyoherereje ubutumwa bugufarambira ati ngiye kuza kugusura. Yego. Genda rero atagera hano kancisha minjisho. None se ntunamperekeza. Ariko ntujuri itetesha nk'abana. Reka nitegure uwo mujama wanje atagera hano ugasanga birandaburanye. Sibyo? Ah, na kibazo nakundi. Ngaho genda neza kandi urabeho mukunzi. Urabeho. Ubu se ngufashe? Ariko kwize urakora iki hano? Zera. Ubuje hano gukora iki? Wowe urakora iki hano? Nsubize. Aho nohoza amaguru mu nzira. Naho buryo ubuje muri hoteli kureba baba. Abantu bonanye twa turi kumwe nabo se. Harabubonye nari kumwe nabo. None se wari waje gukora icyangaga muri hoteli? Umuntu wabambiye uko bakeneye abakozi bo guteka. Ehe, mbese ngo ratesha gusa. Hanyuma se wize hoteli? Nyine ntayo niza ariko nzi guteka. Urewe. Uretse se ko rangiza umwako wo gushaka umukene utabasha no kumahira. Ariko ubundi nzi guteka amoko menshi. Mbese. Nyine. Ntabyo uzi se. Hanyuma se akazura kabonye mabuja. Umwako wawe se wankundiye? Umwako wanjye. Ese ubundi wowe uje hano gukora iki? Aha, mbambi rwo kagira imana ko. Umuntu migambi yandangira ushaka ko mukorera inyigo y'umushinga. Eh, nta kindi kinzanye hano. Ubwo se wanegereza tugatahana se ko ntari butinde. Ntiwizanye se ariko? Kora ibikuzanye nange byanzanye ndabirangije ndatashye. Ngahore. Aha, ngatose. Uranabe bigende. Ngaho genda ukagira imana. Nkuya bateye aturuka he koko ibaze niyo batazara bamperekeje imana yanze bego umunsi muremure we reba kuva hano mu rukerera tukaba tugarutse ijoro ryaguye ariko twagize ibihe byiza rero Iyo uvuga ahubwo numvaga butakwira. Umwanzi w'ibihe ni amasaha koko. Mva, sinayimerutse kukubona wirekura kuri ruriya rwego rwose. Uzi ko wambyinishije nkahagira. Soze udaheruka gukora siporo. Erega akazi kawe kabaye indya nkurye. Nta kanya nkibona. Wabona ukuntu nakusohoka nasi ukagira ngo narakwanze. Haburaga gatahubwo ngatangira iperereza ngo menye umukobwa wa warakumpugije. Oh ya oya, wazi uza gusanga ari uwo ari kubigenza gute koko? Ari kubikora wiki? Cyaheze ko ntari kurira ubundi nkihanagura. Ariko nukuri agahenda kanyica. Nuko ni ntabwo nabikora. Uzambabarire rwose nunatekereza kumpemukira uzajye kure ku buryo ntazabimenya. Oh. Umva, nagushatse nabitekerejeho neza. Ntabwo ngifite umwanya wo kwirukanga ku majipo. Ubikindi ajishinga rwose ni iterambere ry'urugo rwacu. Abana bacu bakazakurira ahantu hatengamaye. Urakoze cyane muganji wanjye. Nanjye nongeye kubigusubiriramo. Intebe nagutereye mu mutima wanjye nta wundi uteze kuyicaramo. Urakoze cyane rwose. Uzahora iteka uru rumuri rw'ubuzima bwanjye mu gihe cyose dusigaje kuri iyi si. Urakoze cyane shushu be. Ubu se ibiryo byakadogora byiteza? Umva. Ndapfa kwandiza isahani kugira ngo atababara da. Wibagiwe ukuntu abavuga ko guteka baba yabishyizemo imbaraga ze zose n'ubwenge bwe bwose kugira ngo turyoherwe. Ajya nsetsa nkajya hasi uriye. Ngo nyina yamwigishije ko amagara atamera ahubwo amirwa da. Nibyo ariko. Iyo nashaka ababare rwose ntabyo narya nyuma yo kwimenamo iriya fi. Ubu ngiye guhitira mu burimi iryamire. Ariko rero mbere yo kuryama, hari ikintu nshaka kukubwira. Nashatse kukiganiriza kare, ariko ntinya ko cyakwica mudu nziza twari twibereyemo. Niki se ko numva nteye ubwoba shu?
ariko se nakoze se urebye wenda ntaryo ariko utitonze wazarigwamo gahore ngahambira ngo uteze yombe mva shuri ndashaka kugabanya kugendana na Queen kubera ikize mva sigeye mbona Queen afite imico mibi asigeye yitwara nk'indaya ibyo se wabikuye hari byinshi nakubwira ariko mba niboneye shaka indi nshuti nziza rwose urumva uriya si umugore mwakomeza kugendana none se yakoze icyo utambwira urabizi rwose Queen ni inshuti yanjye twakuranye ndetse mufata nk'umuvandimwe ibyo ndabizi ariko ndashaka ubwo bushuti buhagarara ihene mbi nta wiyizirika hwiye ejo ntazashiduka nawe utangiye kwitwara nk'uko nsigaye mbona yitwara ako se yitwara ati umva shiri Queen yabaye indaya kandi uretse kwijisha nawe mpamya ko waba ubibona reba amahene uraba yiyambitse abaga bajya guhurira nabo mu mahoteli ibyo se wabikuye burya byaramenyekanye ntumbwire ko wari ubizi ugakomeza kugendana nawe shiri uko nabimenye byo si ngombwa kubikubwira gusa menya ko mbizi mbabarira rwose ntidusoze umunsi nabi ibyo kwinabamo byose ndabizi gusa mpora muhana ariko akananira naho kumwigana byo urabizi ko ntabikora wenda ntiwamwigana ariko ubabona nabazi ko muri bamwe sinkeneye rwose abazitiranye umugore wanjye n'indaya njye ariko ntawe nkijyana nawe uretse nko kuba yansuye hano cyangwa nkamusuriwe rimwe na rimwe siki ariko umuretse ubwo ngubwo wabiki ko kuko numva umukomeyeho nibiki nizihe namu mwungukiraho none nkunzongere nkubonane nawe cyangwa se numve wagiyiwe urumva ubwo uzabinsobanurira siki urabona igihe nahereye cyaryamye kuko gakese kwiki arayisa nizirenga none aracyabaza ko bwakeye kuko none si wako waryamire kandi wari wararanye gahunda yewe si ibyo nagomba gukora sinabirangije byutse mu rukerera umvuye mu ntara si ko ntanamenye igihe wabyukiye yewe ibi si ibitotsi noneho ni ibirogano pe ndabizi ko nagize imana mbemeraho agatinda gukanguka nyine ariko kuko ariko usigaye uryamye niko imiryamire yawe ko inteye impungenge ndetse aho wicaye hose usinzira ibyo bitotsi ni iby'amahoro cyangwa uratwite icyo cyo wakimenye ndatwite nuko ye ko hari uko tubonanye se mbona unywa ibinini wasamye ute ati simbizi ye wasanga ari umunsi ntiwagiye ku kigo sindi umwana kandi sindinjije Queen ntushake kuncabiranya ahubwo ngucabiranya ngucabiranya wahoraga uvuga ko utakongera kubyarana n'umukene nkanjye se wakwibagirwa ute gufata akanini kakurinda gusamara ahubwo se burashaka kumvikanisha iki nyine mbwira uwaguteye iyo nda wasanga ari nawe wahora ujya kureba dore ko utari uwukicara hano kugenda no gutwara inda se bihuriye aho bitahurira se ni hehe ko utambwiraga iyo wabaga ugiye se namenya warabaga ugiye mu biki cyangwa ugira ngo nubwo nicecekeraga sinabonaga ko utakirwa iyambitse ariko ibyo ubu bikurayo umuntu ntayoberwa iyo umwibye ati ayoberwa hamuhishe mada urumva neza iyo nda niwo musaruro wavuye mu ngendo zawe za buri munsi cyangwa urumva ko nihangana ngiye kwizera ibyo byo sinabyihangana na gato utabyihanganiriza bikoraho iki urajye iwanyu kugeza ubyaye urumva neza nturi ntacyo mfite cyo kukugaburira nk'uko uhora ubivuga gusa nanjye mbona ntacyo kimariye kujya wirirwa uryamye gusa ariko warasaze kwizera uranyerezi wacu se umugabo w'iwacu ko ari Didier akaba ari musaza wanjye ndamushyira inda niwe wayinteye ariko iyo ibyaye ikibo zirakirigata ntibakwanga kukwakira uko biri kose uri umwana wabo si byo nanjye rero ngiye gushakisha amafaranga numara kubyara nyine nzapimisha utunyangingo ndebe ko uwo mwana ari uwanjye nisanga ari uwanjye nibwo uzagaruka ahangaha kandi kwize ibi bintu utangiye nutabireka nzakurega kumoza ku nkeke urambuze uburyo ntwite umwana wawe ntasoni ibyo binyoma nibyo ntashaka kumva madamu ibihe binyoma se
urabizi neza ko uwo mwana utwita atari uwanjye. Yego yego. Wamuraruje muri ya mahoteli wahoragamo. Twahurira gukambeshya kuvuye gushaka akazi k'ibyo utigiye. Ah kuko nabaga nagiye gushaka ibiraka ngo ndebe ko twabaho. Ibyo bindi uvuga ni ibiki? Umva ndakubwiye ngo ngiye sinzagendera rubanda. Ugiye gushaka se uwo mwana twite kuko suwanye. Aha kuba muzima. Urakana umwana wawe se wigeze umfata ndi kuguca inyuma. Nuko nkubwiye kandi ndakomeje. Ah mpa amahoro ndumva nimereye nabi. Ndari no kunyirira. Nsawe. Boss, komba no uri nibikapu se bigenze bite? Eh, undafashe sha. Cyamane. None se uragiye koko? Cane gose. Ungiye gufata rutemikirere n'isubirire hakujya inyanja. Badata none. Ewe. Sembayi wande koko. Ariko na uri ndashima koko. Eh, oya rigo nase. Nakwijuriye inza meza 6 gose. Nishuye umuntu ugomba kukwigisha ibishanye no gukanika. Nguze giye ibyo kujya. None ngo bayi wande. Uri gushaka ko tujana ze? Boss. Hey. Cyankore byose rwose ndari gushimira pe. Ntabwo nifuzaga kunsika. Minyakarakazi. Hey, hakundi byagenda. Seko cemye ngiye unsize untegura inzira. Hey. Ah, mukobwa abandi bajya guza kukureba ubwo hano urukuvuga kwinise. Hey. Cyajizungereze. Aziteho sha. Hey. Namumenya kuse. Ase ako kano shizemo kono mvari atari sawase. Ako hakundi nyine. None se ubunabura kuja mu bimfitiye inyungu aja ngo mu by'abagore binjije bemeye ko mbatera amadaka kandi bari bifite abagabo. Ase ko. Kabiri rwagomubwira ko umukunda se ngo kuzamujyana mu mahanga akaba yo ubuzima bwiza. Oya waramubeshyeraga iki koko boss? Eh hano Nande kugira ngo yishime kandi nanja mu burenganzira nkomeze mwishimishirizeho. Eh? Uriya zutaraguya mbitsarino ubu mama namwikora ngo mujanye gota amasimbi n'ibijuko bihaba gukuntu bingana. Niyo bibayo se naho. Sawa. Eh. Nzi ko inda abantu babo bitonda. Eh. Si. Hona boss arambwe ko mwana kunanye kera. Eh bagukunda rero ibyo bishuko. Numva atazabyita. Ekura yikundiraga ibintu bijanye niraha. Ago uragumaga hamwe nibibaho. He. None z'ubushatse kuvuga ko bari kumwe bashakanye badakundanaga. Aha mutagasa kaza kundeba. Ariko jewe rwose haramva umwe mukiye boss. Aha. Hawasanga yaramushatse nyine cyamabura kindi. Kuko nyine yari yarakuze nambwiye ko mwakundanye kera se. Yabonye ugarutse nyine mugasubukura urukundo rwanyu. Ariko boss rero buri iyo umujyana nkuko wabimwizezaga kuko nyine ubushobozi ntabwo ubuze sibyo. Kandi boss ufite amafaranga menshi kandi niyo ngiyo hakurya iyo ukorera ibifaranga byinshi. Umva iriho. Hey. Ibuke ubwire bari abantu bo kuzibura kiracobo. Bakikuziburira ariko se ndahubwo ni watonye uyu munsi matagikora nabo kuko aya mafaranga nayo nzaba bitangiye guteza akavuya hangaha kandi ari byiza. Oya ndababwira rwose boss nareka nibyo ngibyo indege itanze gasha. Naho urafite umugabo azamufasha kurera iyo nda n'umwana naje mu byo kuvuka zamumwitirira birangire bijo biri kuja. Eh subwo umwana wawe ugiye guterana nawe umuhoye iki koko boss? Ubu koko nabaho nawe imana ntizabikubaza ari nje nakosa mfite kandi ngo nyirakobi yakarangaje agapanura cyane nyirakanonka nagagamo ikindi kandi abana nje ntaho nababuze kuko nje ngiraga inyundi bacuraga. Nyamara rwose si byiza kunyanyagiza amaraso yawe boss. Umwana uje ushobora kumukenera. Ibaza ushatse nk'undi mugore ntimuzabyara cerere bikapo mu modoka shawe kuko ntenze. Ey. Kana nibagiwe boss. Wo mwana ndikumva wakubabaje nubundi navu kuzagenda umufata umwirerere ndamukwiherereye. Boss rekanze mbishyiramo rwose. Ako boss mu. Yavuba va uyuke nazan kandara uzishiremo. Munsi muzamu munyanga mu ndege. Ka munyanga mu ndege. Babonetse boze zibashaka. Ako gute. Batanga lift. Sawu. Ey. Boss niringe gusa cyangwa na cyakindi kindi cy'umukara gishiremo. Wibuke na kagasego ko mwijosi. Hey!
karake se karaka nonse mwijosi bashira mu museko kugira ngo baruryame zasiri mukabikugoye. Harya ambwiraga ngo munda harakurya cyane we. Iyo gi upfa harya rwose ngagira ngo kigiye kuva. Uwa zibutse hambaga niyo mpamvu naguhamagaye. None se bazagiye kuramuga kurebera ikibitera. Harya igihe cyo kujya ku gipimo nikiragera. Cyarageze sha. Ugira ngo amezi ntabaye ni. None se utegereje iki? Ikibazo se bazanyakira ntajyanye n'umugabo kandi aribwo bwa mbere nzaba ngiye ku gipimo cyiyinda. Uzaba ugenda wenyine se umugabo wawe yabaye iki? Kwizera se shazemera komerekeza ku gipimo ko mba numva afite urwikekwe ngo uyu mwana ntwite su. Uzajye kwipimishiriza aho batakuza ujyane na Bariteze. Aha, Bariteze se waraboneka ko aba yibereye muri business ize. Azashaka kanya nyine. None se uzakomeza kwicara utazi ibibazo ufite kugeza ryari? Ubundi se ngize ingorane hakagira utubonana sinaba ndutanze we. Ibaze bimenyekanye kinda nkita atari ya kwizera. Ntacyo kiramiye rero urunda bimenye. Urumva neza? Yego kumana yawe. Enda bandi bo wanababeshya. Ariko se nge kuko nkwiyumviye ubivuga ugura bihakana uhereye hehe. Ariko se kwizeze. Waje ryari? Kwizera kwizera iki wari? Waje ryari? Nimwe mwiriwe. Ngiye maza akanya. Nuko rero nanze kubiyereka. Nako wenda ni Imana yagira ngo menye amakuru yose. Niko mada. Uwo Bariteze wagutenda ni wa musore wigeze kumbwira ngo waruzi kuguha keya. Ariko wumvise nabi sinavuze ko ari we wanteyinda. Ahubwo navugaga ko abantu bashobora kubikeka. Umva wisamye wasandaye rero nabyumvise byose. Wikwiri gushaka kumbindikiranya rero. Ariko ubundi wagiye ugakomeza ukagera mu rugo. Ibintu byo kwishayisha no kugenda wumviriza ibiganiro bitakureba byo ni ibiki. Umuntu w'umugabo ko. Arekaye. Cheka ngaho ati. Ninde se wakubwiye ko ngiye nari ndimo kubumviriza. Ugira ngo se nari nzi ko niyo ngira ari hana ahubwo. None si byo twavugaga byose wabyumvaga. Si byose. Ariko ndakeka ko icyo numvise ari cyo kingenzi. Ariko umwumviriza yumva bice cyangwa kumvirana ibyo nabyo bivuga. Ndavuze ngo hambiye rusangi uwo mugabo waguteye inda. Umwana wanjye w'umusige nzamwirerera. Urumva neza? Ibyo bintu urimo kwivugishwa rero ubu ntacyo byagufasha. Kwize. Kwizera iki? Wifata umwanzuro urakaye rwose. Nta ufata. Reka abantu bitonde baganire neza. Rekeraho niyo ngi. Nta nama nagusabye. Niko nkubwiye. Ubundi hari icyo kwina guhisha. Se numva byose mama mubiziranyeho. Genda umucumbikire. Niwe yabitsaga ayo mabanga yose yanduye. Yego. Urumva neza? Nge namvira ahangaha rwose si mushaka nuwojya mu banda twite. Nagenda. Wenda kwinginga urubuye. Reka nisangire Bariteze wanjye azanagera mu mahanga. Nawe uzakomeza uririre mu myotsi nawe. Yego. Musange ariko wowe wabaye iki? Wabyukaragura ururimi mu kanwa mbere yo kuvuga. Reka nta mpamvu yo gukomeza kwinginga inca karafu. Yego. Nubundi nakabaye naramusanze kera nabanje kujijisha kwizera. Naruganzanye rwaserera rero ndigende. Ubundi yo ntegereza Bariteze kandi gahe gato simba narangiwe n'imbwa. Ntabwo wagira kagutukana wowe. Uravuze ngo gushakana nanjye n'ukuribwa n'imbwa kwine. Haraho meshe se. Okay. Ariko kwine ugeze naho kunyita imbwa. Umva reka nkubwire niba unashaka impamvu ntayibonye ariko reka nigendere gusa ntuzatinda kubona ko wibeshye. Henda kubona ko nibeshye. Ndarikubwira nawe urarengereye rero. Ndengera sinzi icyo wishingikirije ariko ntiwagombaga kubwira umugabo wawe kuriye. Wibuke ko ari se w'umwana wawe kwi. Ndeka nawe urese n'umugabo nyabakikaraho babuze se w'umwana wanjye se utamugurira nakaye urutere mubyeyi nyabaki. Ese niwe nyabye? Komera cyane. Urabo neza miga. Bimeze bite se sha? Naho ni ibintu ari ubutengamereza. Kuva ryari susiga ugenda wicaye? Reka iyi ni akazi da. Ariko urase n'ubimenye ngo tuyibatize. Nanjye byari binyobeye da. Injira se tugende. Ubwo se niwe uri mu kazi sinaba ngiye kukugomesha.
Injira suka abanyamatiku nyina. Reka ntateko da. Ubu twarase byambuza gukora akazi. Eh, ko se wamugane. Uretse ko ibyo bose yari yantumye gukora nabirangije. Eh. Eh, nyina ubu muterura imodoka ye. Hese. Yindetse nshatse ubunana yirara mada. Eh, ntari mugeze n'injoro nabyo birashoboka. Ha, urashaka amahane we nakumvise. Eh. Amahane sayiki. Iyi si modoka yonyine boss afite. Aramutse akeneye kugira aho agerero yajya gufata indi. Ehe se. Garusha ariko se injira mu modoka nyine. Injira mu modoka tugiye muri mera neza. Cyo kukugura yo kamwe chance. Ndarisoma da. Eh injira rero. Eh. Eh. Eka fuje umuryango. Eh. Okay. Eh hanyuma se andi makuru sha. Yewe. Ndaho nyine byiki giye da. Ese ubwo mbwira. Yanguzanye wasabaga. Warayibonye. Inguzanye. Ufasha. Ubusa nabona ari giye umushinga n'inzobere nkayo kubaka yinyima. Aya nabiteguye nitonze rwose. Iyo batayifata rwose ari kuba ari umwako. Ariko ubundi nta makosa bari gusangamo. Ah, wenda kwizara rwose. Eh, aho wabyize ubyumva pe. Ariko rero kuvuga no gutaruka kucyabuje madame we kugenda kwa Kwizera niko yakubwiye se eh nari mubujije ariko ntiyabyumva none se Kwizera mwapfuye iki Kwizera nta kibazo dufitanye icyo nashaka nuko umugore wanjye akomeza kugenana na Kwini ibyo se byo byaje bite kubizi ko Kwini niyo ngira bakoranye sinshuti gusa ubwo ni nk'abavandimwe oya simishaka ubwo kukurumva kubatandukanye ari igitekerezo cyiza Kwine yarahindutse Kwine yahinduye imico naho udashatse kwigeza nkana rwose urabizi ko asigaye yitwara indaye sinshaka rero ko n'umugore wanjye yamwigisha iyo mico mibi ihene mbi nta uyizirika wiye nibyo koko Kwine asigaye yitwara nabi twese rwose turabibona ariko se netumutererana nazarundukira ko yemo ntabwo twamuha afite ukamugora gusa wende yagera akagaruka ubuntu ngo ahinduka na makuru fite ni wamenye se ko yavuye mu rugo ngo yavuye mu rugo nyine bivuga se nokuri cyane rwose oya da nabwiye na niyongera byabaye rwose ahibereye niyongera se ko atakigenda kwa Kwizera ejo yarancitse asubira kureba Kwine ngo yari yamabwiye ko ameze nabi ageze rero Kwine amabwira Kwine atwita atari ya Kwizera jamaye nka rero umbwire ko Kwizera byumvise agahita mwirukana igitaraganya wenda kubwira ko Kwine yarenze hano ntunyumve rwose ndoroshye pe Kwizera rero yarabyumvise abimbajije ndarikunguza ngo yisangiye umukire wamuteye inda ngo Kwizera ngo guma n'ubutindi bwe ubwo uranyumvira mana yanjye aka nakumiro koko nshaka uburyo nasura Kwizera rwose ndumva atorohewe ntiyorohewe habe namba kandi ngo umwana Kwine yaramusize ngaho da ubwo Kwizera akazi ko kurera karamubonye nyine mbega umuvandimwe ngo arakubitika Nerebazo Narara mugezeho mufate mu mugongo rwose cyangwa niba bitakugora ungeziwe ryacupa rwose uzaringurira ubutaha umva reka tugereho tumuhe pole nukuri pe nibiba ngombwa turigure turisomeriwe ariko ko ari wowe ahora kuvuga ngo dufashe Kwini n'umugabo we ubwo uracyabajwe n'ibihumbi magana ngahe nakoresheje ngo aturira mushiki wawe wabitoragura se kuki ko kukunda kuremereza ibintu ariko uzakomeza gushyigikira Kwini mu mafuti y'ugeze ryari mama ibyaye kibazo irakiri gata wa muhungu ahaha Kwini ni imfura yanjye sinamutererana uretse ko nta n'inka yaciye amabere da arinda kuguza amafaranga angana cyo sazi ko azayishyura yakuye he none nari kureka bakamusohorera ibikoresho mu nzu rero ibyo ni ibyanyu gusa nge nyine amafaranga yanjye rwose urumva nari nabikuje mfite ibyo nshaka kuyakoresha ko yatera rutamba Jerone ikosa rikomeye cyane ubundi nuko wabaye mama nari kuguta kumuniko wakabimenye ko ninyo kose nyine ukangabanyaho umudori ariko rero ukuye no guhana umukobwa wawe akareka korari iki ibyo adafite ubushobozi bitari ibyo kubaka bizamugora ndabivuze mwene muze bizamugora se bizamugora iki aha rega ibyo muvuga ndimo ndabumva nushaka umureke n'uburi rwarasenyutse ntacyo kiramira bufu ariko nka uteye ituruka hehe uraza witura ku bantu nakuvunyisha nakuturamutse ukaza witerera mu biganiro utatumiwemo ubundi ubupfura uke
ugira wabutojwe nani ariko se mama wajye ugabanya kuvuga nani bimeze bite rata bon frère bimeze bite se ukabyarawe kuko wavugaga ngo rwarasenyutse se byagenze bite kwini ntiyaraye mu rugo ejo ni mugoroba yaransezeye yaratinza ahubwo imyaka itageze kuri ibira amazi wawe yashizemo uyu ari kuzahamara undi mwaka ataranangutse mama garukiraho ukuri guca muziko nibushye Didier ndeka mbwizingegera ukuri ahubwo umwana wanje ko ataraye ahangaha wamushyize hehe ibyo wibyisha ngo yaragusezeye simbyitayeho urabyumva mama garukiraho ntacyo namutwaye rwose ejo haraho nari nagiye ntashye nsanga arimo uraganira na niyo ngira nuko ambwira ko ndatwita atari yanjye ahubwo ari uwitwa Barite ugize ngo nde Queen yakomeje gukura ni nyene imbwa ngo ni Bariteze uramuzi se vuga iki kugenza utuvira niba niyo se tumuzura bikoraho iki ubundi nahoraga nifuza icyankurira umwana iwawe inzara itarahamutsinda niba yarisangiye Bateze rero na amahire niwundi niwe yahoze yikundira mbere yuko wadu ntiwite ku byo mama avuga rata bon frère ahubwo mbwira neza Kwimi koko yarahangara bivuga ngo ndatwite si yawe yarabivuze rwose si mubeshya bose nagerageje kumubaza uwo Bariteze uwariwe ariko bitaragenda ngo nubundi nge simbashije kumutunga nahinje rero kubamenyesha neje atazagira ikibazo mukagira ngo aracyabe wanjye nuko twakumvise rero ngaho genda ende ubundi uretse koko kwikunda wowe wabonye hi wanga ibyiza umwana wanjye ubundi yakomeza kwizirika ku muruho yabonye aho ajya akabaho neza genda ushaka undi mutindi nk'ayo mwisungane ureke kwini nawe ari ubuzima aho uri kurengera ubundi umwana wanjye akuriye mu buzima bwiza ntiyakomeza kwigaragura mu ivungwa bizemo dorere uyu gwiso uvuga ko ameze neza ubwo yisangiye uwo yakunda gushoboye ngo kumwitaho kwa jarira se n'ibikapu ubwo mukunze waramusinze uyu si we sigaho nawe ivugira kuri mushiki wawe Didier uwayikiraga kwini Bariteze yaranshutse. Ntahure. Mana yanjye. Yaragushutse. Use uraseke. Narakubwiye ariko ngo rekaga kungu n'uwo Bariteze. Ahamura ngo mu ngo muvugana bisanzwe. Ngo ntiwamufata nk'uwo mutaziranye. Ibyo bisanzwe se byavuyemo indabite. Cyangwa iyo ndavuye muri Fanta yari yakwakirije ubwo wamusuraga. Gabanya gushungera ibyo umwana nawe titi. Ah tubwire. Bariteze yanyizezaga ko nkunda. Ko nasubira mu mahanga sanjyana. None ejo nasanze yari ingende yarasi ayiwe uranyumvira uwo mushenzi ngo araguhemukira di hari icyo mutumvikanye hose cyaba cyaramuteye gukora ibyo yakoze ibyo none se koko iyo ndutwite niye nyine nyine urumva ndako urebye mama ubwo se urumva utarya iminwa ubwo se urarya iminwa mu biki ko nakwiyumva ibibwira niyo nge babivuze neza ariko se kwi ubwo watekereza ko kakose mama yawe ubuse iyo ndura yerekeza he noneho ko ndebe ndebe azurande yoyurande bayi kwamba bayi cyane none ko abari kuri sizongera gukirisha kugwe mukira ariko ye na bazongera gukirisha kugwe mukira komera ukabarambwiye se ko ntacyo maze kandi uwo mutindo uzapfa ndirira mu myotsi urashaka kugaruka gupfira iwanje kose mama yawe wansabiye kwizera imbabazi koko isakari wacu kangarega kuri sinari nzi ibyo aravuga ko amana ariko sanagira kagoro ndakwigitse sutari imbabazi nsubire mu rugo dore umwana wanjye ubuse urumva nahera hera irwarize sinjye wagutumye kwenora ku mugabo wawe di urumva wabonye icyo utambuta n'urwo wari wambaye none hama hamwe nyine imbehe kwica ariko se urakira mushiki wawe ubanze ugeze ryari n'ibyari nakwihanangirije azata kwizera kwizera ibiki yihangane dore urukundo rwihanganira byose kandi rubabarira byose babarira umugore wawe nyine buriya nawe wabonye isomo babarira mumve ko murare kure nanjye umugore ndekura n'ubundi nigende ayo rwose mubabarira oya ntakumubabarira n'ubundi wahora kumbwira ko tudakwiranye iwanyu nabakire niba gutegende yusangiye Bariteze ufite ubushobozi ni nawe muberanye ariko se rwose mana bikere rukundo rwacu twese wamusize utamureba se ntabwo wamureba kare urwo rukundo se bigeze urumuhako wirwa kugenda nkari umuhangiye nyine ako sigera bikoze kangahe koko wasize kangahe nzika cyangwa niba byana waye bikuraho ko namubyaye nka mwosa didi wajinjinje kwizera koko do nizina ry'imana mfashe no kugakana usizongera kumusuzugura cyangwa kumuca inyuma bitewe no kwingitse mwinginge urishuti umva mubwire kwi
uri mushiki wanje ndagukunda ariko ahangaho bage wifashe rwose rwose wabunkundura uramutse ndetse nyabaga nakubwiye ko nibikugaruka nzakwihakana rusome rero no rwishije mana yanjye we mbaye wande koko muri uyu mukino wararwishigishiye wanditswe na Muhora Cye Viviane mwumvisemo Queen mwakiniwe na Mugeni Yeme Kwizera mwakiniwe na Twagira Evariste Bariteze mwakiniwe na Simone Eric Didier mwakiniwe na Ndayambaje Jimmy Niyongira mwakiniwe na Mukeshimana Jeannette Marita mwakiniwe na Nyirarukundo Beatrice Iri hose mwakiniwe na Mugira Neza Samuel Farazia mwakiniwe na Maria Cecile Nyabyenda mwakiniwe na Mukeshimana Musa naho wabakiniye Migambi ni Imana Ishimwe Samuel Umutoza w'abakinnyi akaba ari nawe wafasha amajwi akanayatunganya ni Mugira Neza Samuel ni Mugira Ijoro Ryiza Mitchell.